Ibibazo tekinike nyine ni uko bijya bigenda no kwihangana. Voilà. Nuko nguko. Ntago nzi niba Oscar ahari ngo akomeze ibitekerezo yari ari gutanga. Sinzi niba muri kunyumva ariko. Oscar sinzi niba ahari kugira musoni muri kunyumva. Urakumva Yep. Nuko tuba tugize ibibazo tekinike ariko Oscar niwe wari watanga ibitekerezo avuga uburyo ki atemera ngo wenda n'abanyepolitike bamwe bavuga ibintu kandi rimwe na rimwe wenda baterekana uburyo ki wenda bizashyirwa mu bikorwa, ndumva ariho yari kuganisha. Ntago namwuzuza kuko ntago nzi aho yashaka kugana cyane by'umwihariko, ariko ikiriho cyo ni uko abanyepolitike nyine bafite inshingano zo kuvuga cyangwa gutanga kubwira abaturage ibintu bumva kuko nyine bazabagezaho, bakabereka n'uburyo ki bagomba kubigeraho ndetse bakabereka n'uburyo ki n'icyo bakeneye n'uko bifuza uko abo baturage babafasha cyangwa abantu twese muri rusange nyine, ubwo ni cyo nshaka kuvuga, uburyo ki twabafasha kugira ngo tugere kuri ibyo bintu. Gusa iyo bije mu kuri iki kibazo cyo gushaka impinduka iwacu mu Rwanda nyine, usanga abantu bamwe batabyumva kimwe, bamwe bavuga ati ni ugukoresha intambara birarambiranye, abandi bati ni amatora, abandi bati dushobora kumanuka, abandi donc aba ari ikibazo. Ariko ngewe ikintu numva kiba kinakomeye ahanini ntabwo ari uko wenda abantu bagomba no kubona inzira zimwe zo kugera ku bisubizo, ahubwo igikomeye ni ukumenya niba inzira tuba turimo cyangwa tuba tugerageza gushakiramo ibisubizo tuba tuzikora nk'uko bikwiriye, kuko rimwe na rimwe n'igihe usanga wenda izo nzira zishobora no kuzuzanya. Kuko uyu munsi turamutse dufite abanyepolitike bari mu Rwanda bakagerageza wenda kwiyamamaza, n'abandi bari hanze wenda bakora diplomasi n'ibindi, n'abandi bumva ko hari izindi nzira bakoresha nabo bakazikoresha, izo mpande zose zishoboye gukora zigashyiramo imbaraga, ntekereza ko byagira umusaruro. Ahubwo ikibazo nkeka ko rimwe na rimwe n'inzira tuba twemera cyangwa tuba dufite nk'ibisubizo tubona twakoresha, nkeka ko rimwe na rimwe natwe tuba tutanazikoresha nk'uko bikwiriye. Oscar yaraje rero, byaba byiza cyane Oscar ujamutse ugakomeza igitekerezo cyawe wakiganishaga, noneho birahita bidufasha kugaruka mu kiganiro neza. Wakomeza. Oscar, wakomeza. Oscar, wafungura mikro. Ntago nibuka neza byacicyaga, wari ugeze hariya wavugaga iby'abantu byagiye biba ku banyepolitike batandukanye mu bihe bitandukanye. Reka ngire ndibwihute cyane, navugaga yuko iyo abantu batinya kujya mu Rwanda babivuga bati amatora n'aya hari ntago ari ibintu bya baringa. Natanze ingiro kuri Twagiramungu, kuri Badiane Rwigara, nabuze na Padiri ubwe kubwo yagiye kabiri, bwa mbere agarukiye Nairobi, bwa kabiri agarukiye Buruseli. Nabuze yuko amatora ni processus, amatora ntabwo ari umunsi w'itora, amatora ari ibintu biyabanziriza. Basohoye karandiriye, bavuze ko ari ngombwa kwiyandikisha ku maliste z'amatora. Ibyo byose ni ibintu bikorwa, hari dere nakwita administratif. Nangaho mu Bufaransa ntago tuzakora amatora ya Union Europeenne mu kwezi kwa gatandatu, ariko abantu bagomba kwiyandikisha itariki ya gatatu z'ukwa gatanu. Ntabwo wajya mu matora utayandikishije, hari inkiko ziriho amatora, ari za komisiyo. Donc ibyo bintu byose utabifiteho nuza utabikontrola, ntabwo ushobora ngo uzagenda ngo ubikore. Nibyo navugaga, ni Itegeko Nshingabandi na Kagame ubwe ashaka kuvuga ati njye sinziyamamaza, ariko nkubwiye ko uyu munsi avuga ati finalement ntabwo nziyamamaza kandi ashaka gukomeza kuba perezida. Ndakubwiye ko urukiko rw'ikirenga rwaterana kuko ari we rushyizeho, bashaka impamvu bakazihimba bakamugira perezida imyaka itanu ikurikiyeho.
ashatse abikora kandi byaba wajya kurega hehe ni bavuga ni tujye twirinda imvugo zo gushaka kuvuga ati abangaba baragiye mwarajyayeje muri abanyabwoba twe tubarusha imbaraga uya ibyo bintu ntabwo ari byiza natanga urugero rw'abantu bari babuze ko bazagenda mu kwezi kwa cumi na kumwe bakakora conference de presse yo gusezera hasigaye iminsi itatu ku munsi wo kugenda abantu bakabyuka baza felicitation muri intwari muragiye byajya nimugoroba bakabihagarika ubu ngubu byarahagaze baracecetse ariko iyo twababwiraga mbere tuti ese muzajya ngo oya baba ngo ikintu tutazi ngo tuzi politiki ngo ntabwo tuzi ngo iteko nshinga nk'abanditse iryo teko nshinga muvuga nimwe mwaryanditse urumva nivuga ni abantu twirinda imvugo z'ibipindi bya politike zo kuza kubwira abantu twebwe tumeze neza n'ibi noneho nyuma iyi munsi w'itora nugera mutarimo musora amatangazo byahenze gutya byahenze gutya gutya ibyo bintu nibyo bituma abantu bata icyizere kuko hari umuntu ushobora kuba uri mu rwanda we atazi iyo mikino ya politike avuga ati abantu ubwo bari hakurya iriya bari mu bihugu birimo za demokarasi ukababwira itariki we n'umuntu akajya kwa aeroport akaza yambaye n'imyenda batinje kwakira uyu mukandida nje kwakira umukandida bakamujyana wowe uri mu mikino ya politike uri mu bintu wowe wateguye uzi ko utazajyayo nta n'ifarisi wateguye ariko ukabwira abantu nzagenda itariki ibyo bintu nkeka ko ari ikintu twatubwiye kwirinda kuko nta muntu abantu bose twese dukunda u Rwanda aba twagira mu ngu n'abandi bose nawe n'uriya Dr Niteka Toneste ntabwo yafunzwe imyaka cumi n'ingahe ari imikino yashaka kwiyamamaza baramufunze gusa nawe wajya kumubwira yuko atandikiye za sena izo sena ntizabagaho ko ntacyo zamumariye ndagira ngo mbashimire nicyo bashaka kugarukaho kugira ngo twirinde rwose ibintu nakwita by'imikino uwifuza kujyayo kuyajyamo azajyemo ariko ntibizaba ibintu by'ibipindi umuntu avuga ati nzajya mu matora ntiyashira iminsi ibiri ntabwo nyigiyeyo habaye izi mpamvu n'izi n'izi Oscar ihangane nkunganire nibyo usanze mvuga njyewe ndi mu bantu bazi ko amatora yo mu Rwanda mu by'ukuri atavana FPR cyangwa Kagame ariko nemera ko bifite agaciro kuko nk'ubu iyo turebye amatora yo muri 2023 haravuga ngo twajya mugo agiye kurejitima FPR ngo na Kagame n'iki ariko impact cyangwa ingaruka ari amatora yagize muri politiki y'u Rwanda no mu mitwe y'abanyarwanda n'uyu munsi nyuma y'imyaka ingana gutya biracyariho n'umwana wavutse nyuma kiriya gihe ari amatora aracyayavuga bitewe n'uburyo kiyabaye bivuze ko hari ingaruka yagize nziza muri politiki yewe hari n'abantu nanjye ubwanjye natangiye gukurikira politiki muri ari amatora bivuze ko hari n'abantu bagiye muri politiki n'ubu bakaba bari abanyepolitiki cyangwa bari active kubera ari amatora icyo rero cyo nemera ko umuntu wese wagenda agacalenjinga Kagame cyangwa akagerageza kumurwanya nka biriya bahingabire bakora mu gihugu bifite ingaruka rwose nziza mu gushaka impinduka ariko ikibazo nyine kiba iyo ubivuze ntubikore rimwe na rimwe ukanabivuga nyine ubona ko bitanashoboka cyangwa ubuze ko utazanabikora aho ho niho ikibazo kiri donc njyewe abantu bashaka kujya mu matora mu Rwanda ni ukuri ku ruhande rwanjye wenda bwo mvuye mu kuba ndi umuntu uyoboye ikiganiro ntanze ibitekerezo byanjye bwite njye nakwifuza ko bagenda bagahangana na FPR hari icyo byatanga ni ibintu byiza cyane ariko kubivuga juste kubera kubivuga gusa bwo biba ari ikibazo kuva Oscar navuze ku byo navuze nakongera akantu gato nta kibazo uraza kubona Oscar yasoze igitekerezo cyo ukaza kuko ndumva hari yavuga ku byo wavuze uraza kubona nari ngiye kurangiza nyine ibyo navugaga nyine ni njyewe navuze ni uwifuza kujyamo najyemo urumva ariko niba umuntu ari mu matora njye nzi ko afifitse njye ntabwo bizambuza kuba ko umuntu ari mu matora afifitse kuko nicyo kintu kirimo cyo gushaka kuzana none ubwo njye ngiye mu matora amatora ntabwo agififitse abaye mazima oya njye ndeba nzareba processus yose uko imeze urumva niba ugiye mu matora bigaragara ko harimo ubujura harimo atarimo ubwisanzure ubwo na nyine nawe ubaye nyine ubaye complice nyine uko nk'iryo byatwagira mu ngunge nibwo bwa mbere hari amatora wenda umuntu hari ababivuze navuga wenda abantu barebye ko bavuga ati FPR turayizi amatora ntayishaka uko nyine asi niba abantu tubiganiraho
ko FPR higeze kwa mahiyeze kuba mu 1993 ni cyano batibuka mu 1993 eh habaye imirwano gito bisera wishevrie habaye ikintu bise zone tempo noneho kuko basabye FPR kisubira inyuma igasaba ibintu byayo none mu muri za mu bintu banegusiyaga bavuga ko n'ahantu bivuye bakoze zone tempo ohanu eh hamaze amezi nk'atatu yari FPR hayobora nyuma bavamo none aho atahango hari habaye zone tempo ifoke abaturage batora ba burgumestre abaturage bajya gutera ba burgumestre icyo gihe FPR nubwo yari maze amezi atatu igweguye abaturage yaratsinzwe hanavuga ko icyo gihe ari bwo bafashe icyemezo cy'uko nta na rimwe bazafata ubutetsi ku ngufu nyuma muri 2003 byarabaye mwabivuze twagira ngo yaratsinze nyine byari umuntu wabinyibwiriye yuko baraye bateri gukumwe ntabwo ari urwamwe nabyumva yari umuntu wabinyibwiriye ati abantu bateye bikumwe biramugara urumva donc nyuma n'ibyabaye ubwo tusimbutse ejo ndi kuri Diane Rwigara kandi Diane Rwigara yagiye kwiyamamaza dosiye yarayidepoje barayanga bamubeshyira ko yashyize abantu bapfuye abantu bose barabatwara barabica hashize umwaka Diane Rwigara bamugize umwere iyo byabamuregaga byabamugize umwere ariko amatora yabaye byari byarangiye ntago ya komisiyo cyangwa ya teko nshinga ntabwo byavuze Diane Rwigara arenganye amatora yabaye ubwo nta mucyo arimo twereminye umukandida wari legitime reka tuyasubiremo byarangiye ese bibaye n'ubungubu ese abantu bazajya bahora mu ibyo ngibyo buri myaka 75 tujye mu matora nibitaba wi turegitime ok tugire gutya na gutya ni ukutareba kure murakoze ndarangije igitekerezo cyanjye urakoze murakoze twishyira hamwe yagira nawe icyo avuga ku byo kuko numva yavugaga ku byo yari yavuze murakoze bo osekari aravuze ngo ni uguta igihe ubwo ndibuze kumubaza igitekerezo cye icyakorwa ntaba ari uguta igihe ariko icyo twemeranya ko ni uko bitoroshe n'urugamba ndabigereranya n'urugamba mbisobanura neza icyo ntarabigereranya nacyo nk'uko yabikoze ntabwo ndagereranya u Rwanda na iniyo europeyene ngo uvuge ngo iniyo europeyene hari uburyo yateguye ibintu n'iki sisiteme hano turayizi uburyo yubatse turi muri demokarasi ntabwo wajya kubigereranya na biriya bintu by'i Kigali amategeko bashyizeho nakumira abakandida nakumira abaturage ku burenganzira bwabo ibyo byose nibyo bigomba kuvaho ntabwo tugomba kuvuga ngo ni ibintu bigomba gukurikizwa n'iki kandi dushaka kubihindura wabivanaho gute udafite inkiko zikugira ya urakoze ndakomeza nkusubize mvuge nti none se ko turi kubona bikomeye tugende twiryamire tuvuge nyine amatora ntashoboka twiryamire duti byararangiye ntibishoboka watanze ibyo byose watanze wagiye utanga n'ingero kuva muri 2003 ntabwo tubiyobewe turabizi kuko numva kandida wacu wagiye umugarugaho cyane Padiri Tobazi na Imana nyine yaragiye baramugarura kijya gihe bujya sibuno kamvuge gutyo kandi nawe arabizi ubwo rero ibyo byose byatekerejweho turacyarwana nabyo niyo mpamvu tutari Kigali aka kanya turacyarwana nabyo ariko dufite icyizere reka gereranye n'urugamba nibyo narindi kuvuga ntabwo wajya ku rugamba ngo nibarasa mugenzi wawe ngo uvuge uti birarangiye rwose ndagiye ntabwo nzongera kurwana kandi nanone wawe ndi barashe ntabwo aba ari ikigwari ntawe ngaye ngo yagerageje gusunika kari agatsiko ngo ubwo ni ikirwari ariko urakomeza ugahangana biriya turi kuvuga ngo FPR ngo yaravuze ngo nta matora agomba kubaho ntabwo tugomba guhita tuvuga ngo kuva FPR yarabivuze turabiretse ntabwo tugomba kuyitabira ntabwo ariko bimeze urakomeza ugahangana nk'uko nyine nko ku rugamba nari mbivuze ntabwo umwanzi uwo muhanganye uri kurasa hakurya ntabwo aba ashaka ko utsinda ntabwo wavuga rero uti uriya yaturaje yaravuze ngo ntabwo ashaka ko atsindwa ngo ubwo sinzasubirayo no urakomeza ugahangana ni rwo rugamba turiho mbabarire kugereranya amatora n'urugamba ariko zose ni n'inzira zishobora guhindura urugamba rwa politike n'urugamba rwa politike ubwo rero icyo nakubwira ntabwo dushobora gusubira inyuma
ibyo bihatu byose ibyo wagiye rwose ubivuga wagiye ubivuga nibyo niko bimeze ariko ntago duteze kugenda ngo twiryamire dusinzire ngo tuvuge ngo rwose birakomeye birakomeye ngo ntacyakorwa ariko icyo ndongera kugarukaho ni ugusaba abaturage n'abadukurikiye hano namwe mwese mwifuza impinduka kudushyigikira kudushyigikira wasanga n'izo mbaraga uri gusubiza inyuma uri gutekereza yuko bidashoboka imbaraga wari uradutera ingabo mu bitugu ukadushyigikira arizo ziraba ziburaho kugira ngo ibyo bihato byose bive mu nzira gusa ufite undi murongo ni gutyo natwe tuba dufite umurongo ubwo icyo tuba dukeneye aba ari kimwe tuba dukeneye twese kubona uburenganzira ikibazo gihe mfite ibyo bintu byanyu afite uretse reka tuganire y'abaturage abaturage bakihitiramo nicyo navuga kuko ushobora kuba ufite umurongo wawe ufite umurongo wanjye icyo gihe mujya imbere y'abaturage baba basanzwe hari abagize bavuga bati poroje zanyu ibyo duhora tubisobanura kenshi ku isi n'ijuru hanyura ibiganiro hari amaradiyo nawe birakureba n'iki poroje zacu zirazwi abaturage barazizi ubu igisigaye ni ukujya imbere y'abaturage bakihitiramo hari abaturage benshi cyane bafunzwe hari abantu benshi cyane bafunzwe amfite ikibazo ngiye mbona ni uko hari igihe abantu ibiciro by'amatora ngiye impamvu ntabijyamo cyane ni uko abantu bakora politiki z'amatora bibiri na cumi na karindwi iyo hagati y'amatora nta kiba ariko biraba hari abantu bafunze ibyo uvuga by'abaturanyi ngo bahaguruke hari abahagurutse barafungwa ubu ngubu byarangiye abantu basa nk'aho bagiye nyine bayidamange bakarasira bari abanyamakuru bose hari abantu bagiye bavuga hagati ba cyumasani ni abantu bagiye bavuga bavugira abaturage barabafunze bari barahaye uburyo bwo guha abaturage ijambo byose barabifunze ntabwo rero ushaka kuza ngo uvuge ngo abaturage ngo bazaza we ibyo bintu kuko bari abantu barica mfite ikibazo mfite ni ukumenya kuba ngo ntabwo ari ugutinya urugamba nujye ku rugamba ariko ntabwo ujya ku rugamba ngo ujye ahantu bari kurasa udafite kuvertire aba ari ukwiyahura no mu rugamba abarwana ntabwo ugenda ntabwo ushaka kugenda udafite imbunda noneho ngo ujye imbere ya za burende nayo ibice byose ngo ugiye kurwana nazo bo nari ndi kugusubiza ntabwo nabashije kurangiza igitekerezo cyanjye ariko reka nkirangize mvuge utanze n'izo ngero ba cyuma ba idamange n'iki nese ugira ngo buriya mu mpinduka turiho gufungwa kwa cyuma nta kintu byamaze hari icyo byamaze gikomeye kandi niba wiyemeje kujya muri politiki nta nubwo ushobora gutinya kumena amaraso icyo cyo ntibitandukanye politiki ni umukino uri very dangerous kavuge gutyo ariko ugomba guhangana bo ni inyungu z'abaturage ziba ziguhagurukije niba koko arizo ziguhagurukije hari ibintu byinshi wakagombye kuba wararenzeho ntabwo ushobora gutekereza ngo yewe ngo ibi ngiye gukora ngo ni ukwiyahura oya urahabivuga kuko njye ntabwo ndi mu rwanda njye nahunze u rwanda nahunze u rwanda nawe nawe uri hanze y'u rwanda ntabwo ururimo biroroshye amfite twe turi hanze hari inzu ushaka kuvuga tukabivuga bitworoheye abaturage bagire gutya gutya ariko ntabwo turiyo ruba ronge nibyo navuga ni nawe muturage uriyo kugira ngo atugire icyizere tugomba kudakora ikintu nakwita cya deception urumva kuko ibyo bintu niba koko mufite umugambi noneho bikazagenda bikagera ku ndunduro njye nta kibazo ariko niba ari bya bindi bisanzwe by'imikino bizagera ku ndunduro igihe cyegereje ntibicemo ntihagire ugenda mukavuga twandikiye siyani yadusubiza twandikiye ibyo ni imikino nyine ntacyo bimaze nicyo mpamvu ntabwo ari ngombwa ko utanga ibitambo ku baturage uko twe turi hanze biroroshye njye nirinda gusaba umuturage uri mu rwanda ikintu ugenda ashaka gukora icyo kintu ugenda akinira cyane kuko njye ndi hanze nta kibazo nshobora kubyo nshatse ariko hari uri mu rwanda udashobora kuvuga kuko hari n'igihe hari ibintu twe tujya twigisha bya bucece impamvu tuvuga abantu bakora bucece ni uko twasanze uwo duhanganye nawe hari imbaraga aturusha twabyanga twabyemera bityo bigasaba ko natwe duca ubwenge tugakora ibintu ku buryo bidashyira
bidashira akaga umuntu kuko abantu iyo umuntu yapfuye aba yapfuye babyarangiye urumva iyo umuntu yapfuye c'est fini byaba ngo ngwariza monima yupfuye babirangiye nta muntu ngira kukwibuka nago rero twifuza kugira igihugu abantu bashizemo abantu ukajya kutetsa abantu bose barashize ntacyo bimaze bo icyo cyo ntago bitandukanye cyane nibyo navuze nta ntawe nabwiye ngo ajye muri danje ntawe navuze ntabyo navuze gusa icyo navuze nuko izo mbaraga z'abadushigikiye turacyazikeneye nyine wa mugani tutazatenguha abaturage bwose twabatenguha dute mwese mwadushigikiye ibyo ntabwo byaba bishoboka kandi nkuko nabikubwiye ni urugamba turacyaruriho ntago turi mu bintu by'ibikino byo kuvuga ngo turi kuvuga ngo ibintu tutazashira mu bikorwa ni urugamba rugamije gutsinda ya nicyo nasoreza ya urakoze twishyire hamwe ku bitekerezo byawe ndetse na Oscar ndumva wenda twaba duhagarikiye aho ngaho kuri iyo ngingo mwagambiragaho mwembi abadukurikiye nabo ubwo nyine baba bafite icyo batoyemo naho ibintu biganisha gusa ikiriho gikuru nyine ni uko abantu bagomba gukora ibintu biri mu nyungu rusange wenda kandi bidateza ingorane nubwo politiki ingorane zo zirimo ariko ku rugamba nyine ngira ngo n'umusirikare mwiza n'ugerageza kwirinda ko yapfusha benshi cyane atari nk'aba ba wundi wacu wohereza ababica buri munsi yongera ohereza abandi Nelson umwanya ni uwawe uze gukurikirwa na GM nyuma haze Ndabaga turaba tugana ku musozo hari ndakeka ya murakoze cyane Patrick nifuje kuba nabonetse kare ariko ntabwo byakunze kuko hari ikibazo cy'amasaha igitekerezo cyo kwibaza ku mpamvu kuki umuntu yatekereza ku itangazwa rya kuba Perezida Kagame yari yatanze kandidatire ye nk'umukandida muri aya matora agiye kuza ngiye ku bwanjye navuga ko bibabaje kuko abaye nk'umuntu ukomfirima cyangwa se ushimangiye yuko ari umunyagitugu akaba kugeza ubu yumva ko nta wundi munyarwanda ushobora kuba yagarura amahoro mu Rwanda yategeka neza bo ikindi kikaba ari uko nanone bigaragaza ko ababaye mu umuntu ufite ubutegetsi nyine bw'igitugu atinya ibyaha yakoze yuko yazayibazwa aramutse avuye ku butegetsi kuko birazwi birahariha n'ibyo yivugiye na ubwe ubu ngubu ahanganye na Congo ahanganye n'u Burundi ahanganye na Tanzania ntabwo bimeze neza n'Ubugande ubwo rero kuba yongiye kwita kwemeza nk'umukandida kandi tuzi ko anafite n'ubuzima butameze neza ararwaye cyane muri iyi minsi nta cyizere biri gutanga muri politiki y'u Rwanda ni agahinda atari uko abantu bazakomeza gupfa cyangwa abantu bazakomeza gusenyerwa nk'uko yajyaga bivuga ko ahubwo bagomba kubaterana n'ibishingwe cyangwa abantu bagakomeza kurigita abantu bakorerwa iyicarubozo muri prizo bigakomeza kuko nta kintu ajya bivugaho kandi biravugwa kenshi ni agahinda mbese nicyo ni sinzi ukundi umuntu yabyumva igihe kibabaje gusa hariho abantu bamushyigikiye ngiye nk'umuntu wabonye ibyo ko byagenze mu gihe cya jenoside aba bantu mbita interahamwe za FPR ni interahamwe za Kagame rwose abo bavuga ngo ni ba team PK cyangwa se abo bise ngo ni diaspora cyangwa se hari intore rwose ubwo buzina bwose bari gushakisha ariko uko bakora ni nk'interahamwe kuko baratukana n'abantu babaheza nguni bashyigikiye umudikitateri nk'uko interahamwe zari zishyigikiye umudikitateri umuntu wayoboreshaga igitugu aba bamukunda cyangwa mushyigikiye hano bambabarire ni ukuri kuko nawe yayoboye afite ishyaka rimwe nubwo atabashije gukora amayeri nk'ayo FPR ikoresha ubu ngubu bikagira utundi dushyaka ashyira mu kwaha ariko byibura yarangije neza ko ari yemeye amashyaka menshi
iherezo rye ryabaye rwose mu buryo bwari bushimishije ari nabyo byahaye abanyarwanda kubohoka bakana supportinga FPL ku mugaragaro muri za APR na hose ariko maherezo nyine FPL ikagira ubugwari bwo gutinya guhangana nawe mu matora cyangwa se muri politike bagahitamo kumwica kugira ngo bakore bonyine abantu bagiye bapfa kugeza ubu FPL yishe abifunga abigirira nabi birambabaza kubona abashyigikiye Kagame ntacyo bibabwiye kandi bamwe muri abo ari abavandimwe babo ari abaturanyi babo ari abantu babahaga akazi wenda mu mirimo ari abantu babigishije nkanjye hari umwarimu wanjye bishe asiye kabera yanyigishije rwose muri primaire byambabaza ku buryo ntabona aho nahera nshyigikira FPL n'abantu yagiye yica yewe na data bamwicishije inkoni bamukubise muri 98 kugeza igihe ashiriyemo umwuka ntacyazira bafite ibyaha byinshi umuntu yibaza umuntu arokotse genocide aragiye ku ngoyi ya Kandoyi nayo baramwishe bakizito barahirimye baragiye ibyo bintu byose bikaba turi kubireba ariko abantu barangiza ngo rwose ngo abantu bo muri opposition nta kintu bafite baprezenta ngo kigaragara ngo iyo ni brainwashing inababaje cyane kugira ngo umuntu aguhanagure mu bwonko usigare none uhindutse speaker nk'ikintu barujitiramo amagambo noneho bagakanda amagambo agahita yongera agasohoka nk'uko yakabaye icyo kintu gihe kintera agahinda ko bigaragara ko abanyarwanda bangiritse cyane kugeza naho abantu bashyigikira umunyagitugu ku mugaragaro umuntu unabyiyemerera ko yagiye yica abantu bakamukomera amashyi mbese ariko ikintu kinantangaza nge mbona rwose n'ubundi Kagame afite imbaraga zidasanzwe kuko biyabirana ukuntu yaba afite abantu tw'abajenero ngo n'abajenero noneho abasirikari ngo ba professionnel hirya no hino ariko akabashyira muri gereza akaba umuntu bapfuye amagambo ngo umuntu yavuze ibingi umuntu yakoze commentaire ngo ku kiganiro yumvise umuntu yumvise radio mpunzamahanga umuntu yashatse kujya hanze ngo adafite uruhushya igihugu cy'u Rwanda cyabaye prizo abantu bakabafunga none abandi bose bagaceceka bikarangira nta ba professionnel dufite abasirikare dufite n'abicanyi gusa ni abantu bashinzwe kubahiriza ibyo bababwiye iyo abaza ko abaprofesiyoneri barababe nk'abariya tubone badumba yabo muri West Africa cyangwa se bakaba barabaye nk'abandi bose turi kubona hirya no hino aho za revolution zagiye ziba nk'abasankara uko bagenze tubure n'umuntu witwa Sankara uvuga ati ngiye nkunda abaturage ngo ze ababarane nabo umutegetsi dufite rwose sinjya kubivuga ni umwirasi yibera mu mahanga yirwa agenda mu ndege yewe n'ubwo bavuga ngo yadevelope igihugu cy'u Rwanda ntikiragira indege ya Repubulika y'u Rwanda kuva ya yindi ya Habyarimana bayirashe zihari nize bwite akodesha igihugu afite indege ebyiri ze yibamo amafaranga y'igihugu azikodesha cyane rwose akazi kwari ku gihugu kimwishyura ikintu kibabaje rero ni ukugira ngo ibyo byose abikore abantu babireba ahubwo none bamuhembe ihangane gato hari umuntu kare wahoze anyereka aho bamugaragaza imitungo ye miliyoni 500 mesuye kumenya ari nkeya amafaranga miliyoni birongo ngaha yinjiza buri kwezi iki nibyo yiberamo igihugu yarakirangije ariko yeah urakoze ibyo nibyo ni ibintu bizwi birahari hirya no hino nasaga nk'uko ubwamiye information zirahari ahantu hose noneho urenze nibyo ngibyo byose ukaza no ku mubano w'abaturanyi dufitemo ingorane umunyarwanda utuye muri Rubavu adashobora kwambuka ngo agiye igoma yicururize utuntu twe yongereye itahire nimugoroba abone ibyo byo kugaburira abana abantu batuye ku mupaka w'Akanyaru wenda badashobora kwambuka ngo bajye guhinga imirima cyangwa bambuke ko ubundi bihugu byose ku isi cyane cyane muri Afrika hataba imipaka y'inzuzi cyangwa ibiki abaturanyi bo mu bihugu byegeranye barasabana baba bafite imiryango hakurya no hino baba bafite imirima baba bafite amasoko bahuriramo ariko ibi byose byarahagaze kubera ubutegetsi bubi bwa Kagame
ibaze rero no kugira ngo ibyo bintu byose abantu babirengeho noneho iziranera hamwe zitangire zivuze induru ngo niwe muntu wenyine ushaka kuyobora niwe uzaziyobora kubera ko yazihumye ubwonko yazihumye amaso ntizibona yewe niyo byaba n'ibiryo babaha nta muntu wo kuri iki gihe kuri iki gihe tugezemo wagonze no gutungwa n'ibiryo byo kugira ngo akomere amashyi umunyagitugu ahemukire bagenzi be bazabana iyo nkora nkunda kubivuga ubutegetsi bwose buraza bukagenda ariko abaturage barasigara ntabwo abaturage bazakomeza kubaho gutya ngo bizarangire gutyo gusa kubera ko hari intera hamwe zikoma amashyi none se MRND ntiyabaye amateka na MDR yabaye amateka MRND yabaye amateka na FPR yabaye amateka ibyo ngibyo nubwo baba bafite ambisiyo zo kuvuga ngo bazatereka indi myaka magana na magana ibyo bintu byo mu bwonko bashyiraho isi yarahindutse ntabwo ari uko bikimeze ntabwo ubwami bukibaho nubwo bagerageza kubikora gutyo yewe nashaka azanashyireho n'umukobwa we nuvuse ari mwari kubivuga hari igihe yahinduka akamuhindukira kuko hari aho ntituzi ubutegetsi bwinshi bwagiye buba abana bagafunga basehubwe babashyizeho cyangwa bakabakorera kudeta bakanabica ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bitanga garanti gusa nyine birababaje kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kuba umwanda kugeza aha n'ibintu byose twanyuzemo tugeze n'ubu ngubu tutarabona abantu bavuga bati enough is enough abantu bakomeje kuganira bavuga abanyapolitiki bagiriwe nabi abantu bagiye bafungwa abicwa abagira gute kugira ngo abashe gukora wenyine kuko agira ubwoba ubundi ni umugabo w'ikigwari cyane umuntu utinya n'abagore akavuga ati uyu mugore ingabire hari igihe yigeze kuvuga ashaka kumuvugaho muri speech aravuga ngo this woman ngo he came from Europe amuhindura umugabo noneho kubera ubwoba gufunga espace politique gushyira amategeko abuza abantu kuvuga kuragiza abantu imbunda mu gihugu ahantu hose hari imbunda hari abadaso n'abaki gukubita abantu ibintu byo gukubitwa byabagaho kera ku buhake no ku bwami no ku gihe cy'abakoloni ariko ubu mu Rwanda abantu barakubitwa tujya tubona amavideo bohereza abantu bakubitirwa muri prison buri munsi ariko perezida nta kintu abivugaho none ngo arashaka kongeza kuba kuyobora azayobora iki se ahubwo icyo ashaka gukosora ni igiki azahindura ni igiki ko ashaje n'amagara ye ameze nabi ngubu ku iki gihe yaba byari ibintu bishoboka njye mbona afite dileme yo kumenya ukuntu azavaho akibaza ati se nzajya hehe nzabaho gute ko inkiko zizamfata kuko hari igihe abantu bo mu rukiko mpuzamahanga bigeze kuvuga ko umunsi azavaho bitazarenza amasaha 28 batamukoreye manda icyo kintu barakivuze kandi cyavuzwe n'umuntu ukomeye uyobora urukiko aravuga ati yabivugiraga ahantu muri universite ati niyo naba narafashe holiday umunsi nzumva Kagame yavuyeho holiday nzayihagarika niyo abona muri weekend nsubire mu biro nandike manda ubwo rero azi ibyo yakoze muri Kongo azi ibyo yakoze za Kibehoza ibyo yakoranye n'abanyamwasa azi ibyo yakoze mu Buganda azi ibyo yakoze za Byumba na Gihengeri ahantu hose nta hantu atasize ibimenyetso by'ubugome none se ubwo uwo muntu wavuga ko kuba yashaka kuzaba umukandida bitanga ayahe mizero mu gihugu ni ugukomeza abantu bagafatwa bugwate igihugu kigakomeza kikaba prizo abantu bagakomeza bakababara agahinda kakabica murebuka ko mu mwaka ushize baherutse guperezida kuvuga ko abantu bafite mental health bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe bamaze kuba benshi cyane barushaho kugenda biyongera kubera ko igihugu cyabaye agahinda gusa nubwo bavuga ngo hari ubwiyunge bwaheze haraho wari wumva bavuga bati twahaye umwanya imfubyi zavuye muri Kongo zaje zonyine zitagira ababyeyi bashiriyeyo tuziha ijambo ziravuga kuri televiziyo tuziha ikiganiro twumva agahinda kazo haraho wari wumva bavuga bati dufite ababyeyi bapfakazi bavuye muri Kongo cyangwa se biciwe abantu babo mu gihugu hagati nyuma wenda mbere y'intambara cyangwa na nyuma yaho bavuga bati nabo tubahaye uburenganzira bwo kuba twabafasha tukubakira utuzu nk'uko bakira n'abandi kuvangura abantu niyo politiki ya FPR n'abantu bari hanze barabizi ko iyo Kagame agiye muri Rwanda Day abonana gusa n'abayoboke be abonana gusa n'abamukomera amashyi abatamukomera amashyi ntibemererwa kwinjira ntibahabwa invitation ugiyeyo bagusohora ntibakwemera uwo muntu ayobora abanyarwanda gute kandi abavangura
je binteye agahinda icyakora biranababaje none kuba abantu ba bari hanze ba nagiye mba hanze nibyo sinemero gusubira mu gihugu kugeza igihe utegetse buzaviraho ubutanga amahoro abantu bakagenda mu mahoro mu mituze badafite imiziro kuba tutashobora kubona umuntu twayoboka ngo atuyobe atubere muri deri Afrika y'epfo yagize Mandela ibindi bihugu byagiye bigira ba Gandhi hehe hose hagiye haba abantu bavuga bati duhinduye ibintu mu buryo bwiza harimo abavuga revolution numvise umuntu muri Arens avuga ko zigenda zizana zivaho zonze zigashyiraho za dictature ariko hariho revolution z'ubwoko navuga nk'abubira hari zitamena amaraso nazo ziriho hakabaho noneho n'uburyo nk'ubwo bagandi bakoresheje peaceful rwose desobeyisansi sivile irashoboka ibyo twigeze kumva byabaye mu bihugu byo muri Afrika y'Amajyaruguru za Tunisia za Egypte n'abaturage bahagurutse bakoresha internet bahamagarana bati no twanga ibi bintu basaba abasirikare bati nyaboneka ntimuhabwe ntibaha uburenganzira bwo kuza kurasa abaturage bari gukora manifestation ntimubice barabyemera bavuga ati n'ubundi n'abavandimwe bacu ntabwo dushaka kwishyiraho ibyaha igihe perezida azaba yagiye tukazashyirwa mu nkiko ntabwo ari byiza abasirikare banga kurasa mu Rwanda nta muntu wemerewe gukora imyigaragambyo imyigaragambyo igomba kuba hari uko yoganijwe na FPR imyaka ya 30 ntabwo inyagamburiro uko biri kose ntibakomeze bakora ibyo bakora ariko Imana izadushakira umuntu uzayoboka ntabwo navuga ko abari hanze batagerageza hari umukanya umaze kuvuga yavugaga ibya naho Imana bo ko nawe yifuza kujya mu gihugu n'iki byose gusa kugeza ubu baracyadushyira mu rujijo nanjye ni mu rugo ruhande ndimo kuko batatu batabasha kubasha guhuza abanyarwanda bose bababaye bo hirya no hino impande zose baba bahutu baba batutsi baba batwa abahemukiye na FPR abahemukiye na MLND kuko ikintu kibabaje nuko umuntu aburi uwo yiyumvamo bijaterwa n'iki bijaterwa nuko wenda muri politiki zabo bafite andi macenga bakina abavuga ngo gukina politiki no gukoresha amacenga n'amayeri biranabaje ko hari numaze kuvuga ko umunyapolitiki nayo ngo ashobora kwica ntago iyo politiki twari tuyikeneye kugeza ubu rwose abantu bapfuye barahagije dukeneye politiki y'amahoro noneho nk'ubu bavuga bati amatora za mu kwa karindwi hazigaye amezi atatu yavuze kuba kumena amaraso ye kuba yabigitambo o kumena aye bwite oye kuba yabigitambo okay nari ngize ngo yashatse kuvuga aho ngaho rwose mumbabare nari ngize ngo yashatse kuvuga ko politiki abanyapolitiki no kwica byabiri muri agenda yabo ya ahantu nicyo nejaka kuvuga abantu bavuga ko amatora azamukwa karindwi ariko kugeza ubu umuntu akaba kivuga ati nzajya mu Rwanda rwose ibyo ngibyo no gushyira abantu mu gihirahiro bashatse bareka kubivuga ahubwo tukazabona bagezeyo wenda bakatubwira ati dore ngibi twaje ariko kibazo ngiye no kubivuga ku mugaragaro ngo tuzagenda ibyo turabirambiwe rwose bazicecekere bakoresha amayeri yabo none tuzabone bariyo bavuga ati twahageze none tubone ko rwose bibaye abagabo ibyo ngibyo byaba ari byiza dukeneye abantu bazajya gufasha ingabire mu rugamba na bantaganda opposition irahari iriyo abumva bafite rwose umubiri ukomeye bashobora kuzabyihanganira ruzabagerageze ariko abatabishoye nabo bari hanze nubwo mukankiko yagiye nagiye ngo musubize ntabwo gukorera politiki hanze ari icyaha abanyapolitiki b'impunzi babaho ku isi yose ahantu hose hari ubutegetsi bubi abanyapolitiki barahunga bagakorera hanze kuko niho bafite umudendezo bafite ubwisanzure kandi hari n'igihe bashaka none se inkotanyi zakoreye politiki hanze zigataha hari n'ikindi nanone yavuze ko ngo umuntu w'impunzi adakora politiki ibintu kuba impunzi bifite igihe birangira mu mategeko ya HCR cyangwa mu mategeko y'isi ya UN iyo wamaze kubona igihugu kikwakira kigaha passport yacyo ukabona ubwene igihugu ubuhungiro waburangiye ntabwo ukiri impunzi umuntu w'impunzi ni umuntu uba ushakisha
igihugu kimwakira ushakisha aho ari kugira ngo azasubira iwabo ariko uwamaze gufata ubwene igihugu ntabwo abagikeneye gusubira iwabo ngo kubera ko ariho honyine afite nationality nawa uretse ko n'abahunze benshi nta na nationality y'u Rwanda bafite nuko nyine ari kavukire ariko Kagame yarabitwambuye uwahunze wese avuga ati ugomba gusubira rero kubanze gutanga imyirondoro yawe bakareba ko hari bene wabo nyifite bakajya kubarangiza ukavuga aho wavukiye n'ibiki byose bakakugerekaho ibyaha ngo wari utuye hanaha ngo hapfuye abantu n'ibiki byose ibyo byose ni amayeri yo kugira ngo bamare abantu ariko iyo wamaze gufata nationality y'ikindi gihugu ubungiro waburangiye ubaye n'uburi umunyarwanda ubu munyarwanda uba hanze ariko wenda ufite ubwene gihugu bwa Amerika cyangwa bw'u Rusiya cyangwa bw'Ubwongereza utari impunzi aho ngaho tugomba kubyumvikana ikindi gukora politike sinzi niba ari wavugaga wo muri Arense bavuze ngo navuge ngo yari umunyapolitike ngo nasobanuye ko yari umunyapolitike ntekereza ko icyo gitekerezo ari icye bwite uretse ko yanagitinze igihe kirekire cyane kuba umumemba w'ishyaka ntabwo bikugira umunyapolitike umunyapolitike washaka yabise mu mashuri akajya kubireba muri za definition zose zihari ni umuntu uba ari professionnel uri actively ukore kuri buri munsi akurikirana ibintu bigendanye n'ishyaka abarwamo yaba afitemo n'imyanya y'ubuyobozi ubundi abanyapolitike bo banabarwa ko ari abantu bafite imyanya y'ubuyobozi mu ishyaka runaka mu gihugu hanaha iyo uri mu mambu rero usanzwe uri umuturage umusempatiza cyangwa umwadera ariko ntago bivuga ko umunyapolitike hari n'abantu batazi na politiki ibyo aribyo bari bake cyane abakora politiki ni bakeya b'abayobozi abandi bakabakurikira ya ndagira ngo wenda ndangiriza aho ngaho ubundi nshimire Rugaba kuba ukomeza kwihangana ugakora space nk'iyi ndende gutya ibintu byo nokwitanga kandi biduhana na therapy kuko abantu bagerageza kuvuga ibitekerezo byabo njye biranshimisha ko tubasha kuvugana n'abantu leta ya FPR itigeze yemera ko bavugana abantu batahuje ibitekerezo ntibigeze babasha kuvugana face to face ngo bagire debat na rimwe kuva FPR yafata ubutegetsi mu Rwanda mu 1994 kugeza uyu munsi ivuga yonyine ikavugira impunzi ikavugira FDLR ikavugira abafunze ikavugira abakubitwa ntishobora kwemera ko abantu bifatiramo ngo bivugiye ku giti cyabo bavuga akarengane kabo bavuge ibitekerezo byabo ibyo aribyo aha rero mukomerezaho kandi turi kumwe yawe urakoze cyane Nelson ku bitekerezo byawe bisanzwe komera reka nihe ijambo mbabarire maze kutanze abaje imbere yawe ingenzi ndagira oya ari akantu gato nashaka kuvuga Nelson yaravuze gato cyane mbabarire rwose ndabatanze ako nakantu gatambutse maze iminsi nifuza kujya zinavuga gutera ye gukosora kuko mba numva iyo information isa nkaho wenda tuyibeshyeho cyangwa itanzwe nabi hari igihe abantu bibera nka ya migani nyine hari ikintu nanjye ntari nzi mbere ariko aho maze kukimenyera Nelson akivuzeho n'umugomba kugira akantu mvugaho gusa ndamusuje kandi n'umuvandimwe hano nakomere hari ikintu navuze cya revolution ijyanye n'ibintu byo muri Misiri ndetse no muri Tunisia aravuze ngo abantu bahuriye kuri interineti ntabwo ari iby'ibyo bintu ni umugani nk'umwe batubwiye ko abantu bamwe ari ibimanuka bavuye mu ijuru hari abantu boruganije ibyo bintu hari abantu bicaye biga gahunda bakenera ahubwo ntuza icyo twakita nka detonateri kuko ntago abantu namwe mushyire muri logike wenda bazabishaka bazaganire nzabereka suruse n'abantu babiteguye uko bakorera mu gikari ikintu cy'uko abantu biyorganije gusa ngo bakajya kuri interineti ngo kubera ko umuntu yahiye nako yitwitse ngo bikarangira yuko y'ubutegetsi n'igihuhu icyo kintu abantu bakitondere abantu bariyorganije ahubwo bashaka ikintu kizatuma bazabyaza umusaruro n'ikiramuka kibaye wenda reka mvuge gutyo ariko hari poroje iri mu gikari iri gukorwa neza imaze imyaka itatu abantu bundi bavuga ko revolution nziza iteguye gutyo cyane cyane nk'ibyo yavuzeho yakomoje bijyanye na désobéissance ibyo bita non-violence
non-violence revolution cyangwa bavuga ngo imbega impindura amatwara itamena y'amaraso ntago ari ibintu abantu bicara gusa ngo baprofitere nkakora Kizito yapfuye ngo abantu bahaguruke none haba hari ikindi kintu kiri munsi kimara imyaka byibuze itatu hari ingero nyinshi hari research zakozwe ku bintu nk'ibyo ahubwo abantu ibyo bakwiye kwigaho n'ukuntu babikora nkeka ko FPR irabizi niyo mpamvu abantu bo kwa Victoire babafunze mu minsi ishize babasanze basoma igitabo ntago ari abantu bahagurutse nicyo nashaka gutsindagira gusa abantu ahubwo bicare bige barebe uko barebe uko bakorera mu gikari ibi bintu tubamo hano ni byiza biraturuhura ariko nta nubwo byagera nanone ku kindi kintu gifatika reka mvuge gutyo gikuraho ubutegetsi kuko bigomba kubamo ibanga bigomba kubamo kwihugura ntabwo ari ugupfa guhubuka gusa ngo abantu baragiye kandi noneho n'ikindi kinakomejeho statistike nazo zigaragaza ko ubutegetsi bw'igitugu nanone buva mu bintu violence bya violence nk'iyi revolution nk'iyo ngiyo ibayemo violence cyangwa ibayemo ingufu ubwo wenda nibwo violence abantu batabyumva nabi kuko iyo hajemo ingufu kurasa umutwe wa gisirikare 95% byarangiye zose ziremye ubutegetsi bw'igitugu ariko iziri pacifique zirashoboka kandi nizo zitanga n'umusaruro hanini cyane yavuze kuri Gandhi hari n'izindi hari zo muri Serbie hari ibintu byinshi kandi burya nubwo muri dona abantu bakunda gukoresha bibagirwa Burundi 93 bwakoze amateka abantu nabyo bazicare babisome babirebe kuko habaye amatora umuntu atorwa batabikekaga birangira wenda nyubwo bamuhitanye ariko ni kimwe mu kintu cyabaye nimwe muri ntuza abaye successful wenda nuko havuze strategy yo kurinda iyo ngoma ye ubwo karagaruka turashaka kuvuga rero ndi kuba uyu mwanya fete nashaka gutsindagira ko ikintu cy'uko ibintu byikora ntigikunda ikintu cy'uko abantu bashobora gura kuri internet nkandika nka post igahagurutse igihugu ubutegetsi bwahirima ibyo bintu ni inzozi ahubwo hari ukuntu biba byapanzwe inyuma abantu bagaprofita ikintu runaka cyabaye bakakirevejinga bakakibyaza umusaruro nako kanashaka gutsindagira gusa kuko yari agakomojeho ubundi nubona kanyubaza ko mu mwanya mukomeje ngenzi urakoze nibyo ibi bya communication n'ibindi biza byunganira ibindi biba byateguwe mu bundi buryo byuvuga nibyo donc biba kenshi nk'igikoresho nyine cyo gufasha mu gushyira mu bikorwa ibindi biba byateguwe mu bundi buryo byuvuga ya nibyo navugaga mu kanya nyine kuva ntabwo utegetse ntabwo ari ibintu byoroshye ni ibintu biba bisaba ibintu byinshi cyane kivuga turabyemeranywa kandi icyo kindi uvuga cy'uko ibintu bigemura n'abaturage ari byo bitanga ibisubizo birambye nibyo kuko n'ugiyeho abazi ko ba baturage bashobora kongera guhaguruka bakamuvana haramutse yitwaye nabyo bw'abantu ushobora kuvuga akantu gato amasegonda make urakoze muvandimwe kunyunganira nari mbizi n'ubundi ko ariko byagenze ariko gusa nashaka kuvuga aho byahereye kugira ngo mase yose abaturage bose babikurikire bamenye aho bigeze ubundi ibi nibyo byarateguwe bucece nibyo ikindi désobéissance civile cyangwa civil disobedience no muri Amerika yagikorwa hari abadamu tuzi ba Rosa Park nk'uwanze kujya guhagurukira umuzungu mu modoka ibyo nabyo ni uburyo bwiza bwa revolution kandi muziko no mu butegetsi bwa Habyarimana hari mu itegeko nshinga mu itegeko habagamo ngo kwangisha abaturage ubutegetsi banze hano ariko babyise ubu nibwo birahubwa ye oya naho mbere barabigiraga bigenda gusa nkuko ariko ni amategeko y'abadiktateri nyine yo kugira ngo hatagira abaturage babivumburaho ariko nanone mu mategeko mpuzamahanga y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu kurwanya ubutegetsi bubi ni inshingano ya buri muturage ni inshingano nta nubwo ari icyaha ahubwo ubukozi igikorwa cy'ubutwari cyane ya icyo ngicyo nicyo nashaka kuvuga abaturage bamenye yuko amategeko FPR yavuze ngo kwangisha abaturage ubutegetsi ngo kugira gute ibyo ni amategeko y'abanyagitugu ntabwo ari amategeko meza mazima abaho ahubwo ni icyaha ni ukubangamira uburenganzira bw'abantu ya reka ngarukire aho ngaho murakoze
abantu bari hanze y'igihugu bakoze opposition bagahirira ibintu mu gihugu imbere bigahinduka bikaba byiza wenda afe nuko byaba byiza ariko byaba wenda bagakorera politique hanze bagahindura ibintu mu gihugu biri mu gihugu imbere ashaka kuba yampa urugero rw'igihugu kimwe wenda kimwe cyangwa bibiri murakoze ni naho kabazo ndabamubazaka Mandela muri Afrika yepfo babaga muri Tanzania babaye mu nka president Mbeki yabaye mu Burusiya babaye mu abandi babaye mu Bwongereza bakora campagne bagerageza kuvuga ibibazo byabo bihari no kugira ngo muri Zambia no kugira ngo nk'ibibazo byabaga bihari byo gutuma igihugu kitumvikana uko kimeze hanze kuko leta ziba zikontrola media zidashobora kwemera ko ibinyamakuru bishobora kuvuga ibiri kubera mu gihugu abo hanze akaba aribo babidifisa utuntu twose tw'amakuru tuboneka ubona ko batuniga niyo mpamvu bacyuma bafunze niyo bagiye kuko bavugaga ibintu bigaragaza uko igihugu kimeze umuntu rero ubonye informasiyo wenda mboneraho no kubivuga n'ubu ngubu abantu bari mu gihugu bagiye batwara kamera telefone zawo zifunguye kamera na audio aho ntuhuriye n'umudaso cyangwa n'ibiki umukubita ifoto uhita yohereza umuntu uri hanze uhita usiba muri telefone yawe audio aho mugiye mwicaye mahamo n'amaza FPR n'ibiki nzi ko ari amambure ba FPR bafashwe bugwate badashobora kugira uko binyagambura kuko byararangiye nyine bazi ko nta bundi buzima ari uko nguko bagomba gukoma amashyi cyangwa bakazapfa badafata bigenje gutyo bagapfa abo ngabo babuze uko babigenza bagiye bafata utuntu twa audio ku ruhande batwohereze za video wagezeza ko hari ibyo bajya bohereza tubona biva mu rugwiro cyangwa se biva muri za eta major cyangwa hehose ibagiye bakomeza kuri utwo tuntu iyo ufatanyije n'abari nabo hanze revolisiyo irashoka ndumva ari aho ngaho nagarukira ariko ibihugu ni byinshi cyane na za Mozambique niko zageze ibigenza ibihugu byinshi cyane ariko z'ubundi turajya kure gute inkotanyi zo zitwahagije hari inkotanyi urazari mu Rwanda inkotegise bruvika nabyumvise uravuga ko ntare abyumvise ariko inkotanyi ntago n'izi inkotanyi zakoze revolusiyo cyangwa zateje intambara ko zidukanda nyine twebwe nuko zidukanda ariko zarayikoze kuko atansiyo kumva umuntu wacuruzaga amagi mu myaka icumi akaba ari perezida n'utabyita revolusiyo uraba ufite ibintu ntago njyemera mbabarire nubwo itanshimishije ariko bakoze impinduramatwara yabo bishimiye kandi ibabereye nyine reka mvuge ntyo ariko iturenganya ariko n'impinduramatwara kuko niyo urebye u Rwanda rw'ubu n'urw'icyo gihe kera hari ibintu byinshi bahinduye ngibyo ngo ngintara ngibiki ngo ngibyo ngo ngiturere 30 ngizi indirimbo y'igihugu yarahindutse ngiryibendera ryarahindutse ubifata uko ushaka ariko njye biriya ni revolution kuri bo simvuga ko ari positive ariko ni revolution kuko yahinduye ibintu byinshi twese tuzi ariko wenda na Mandela bakunda kumuvuga ariko buriya Mandela muzasoma amateka mumenye umuntu witwa wenda Oliver Tambo mumenye umuntu witwa Ruturi Ruturi yanapfuye mbere cyane mumenye akamaro bagize muri ya revolution Zumara ashinzwe iperereza aba muri Tanzania afite ibiro muri Tanzania naho bavuga ko burya ibintu byabakaregeya na ba Kayumba ariho bamenyaniye kuko babaga muri Tanzania bafite uko bakoranaga icyo gihe kera bakiri muri revolution hanze ni ahantu heza ariko
ikibazo dufite navuga n'ubu ngubu ndanese nakana yarashatse kuvuga usanga ushobora kugira nk'abalideri 10 cyangwa 15 cyangwa abantu bari hanze ariko badafite base mu gihugu badafite hasi icyo bita grassroots bino byo hasi abaturage bumva ibintu ushobora kubwira uti turakora mobilisation gutya Nelson yaravuze bibaye gutyo byaba biri mu kavuyo kuko ntabwo baba bifite organization rero hakenewe abantu hanze kuri top bumva ibintu bamobiliza abantu ariko atanonota ari abantu bahagaze haragusa baza hano kuri YouTube na za Facebook n'iki tukavuga gusa tugenzi reka nkubaze wenda na Nelson mbabaza kandi kabazo ka nyuma ndakeraho ibyo mu mpayengero rwose z'ibihugu byagiye bibikora bikemera naho mubona uburyo ni urugingo tagiza zabigenze mubona bukurikije ko abanyarwanda bari hanze tumeze tumera noneho narasho dufite nayo mu gihugu mubona ibyagiye bishoboka handi kuko uko ibintu bimaze ubu twe byashoboka cyangwa se byakorwa nkuko wenda abo bamanda byageze muri Mozambique mu mayengero nyinshi cyane rwose ndazumva mubona byashoboka ko uko situasiyo imeze ku bintu byifashe muri iki gihe tuvuga ngo hagiye kuba amatora mu kwa munani hasigaye amezi atandatu mubona bishoboka ko ibintu nkotegi zakoze twebwe twabikora bigashoboka bikemera cyane rwose njyewe maze kubona ibimenyetso binyereka ko bishoboka ahubwo tubura ikintu kimwe gikomeye cyo kwihanganirana kuko hari umuntu watubeshye ko tugomba kugenda twumva ibintu byose kimwe sibyo rwose icyo ni ikosa rikomeye nkankiko ufite ibintu wemera ntemera nanjye mfite ibyo nemera utemera ariko dushobora guhuriza hamwe nimba intego ari ugukuraho reka tuvuge reka mbivuge gutya nimba duhuje intego yo gukuraho Kagame tukaba ariyo tugira base sibyo ariko tukaba dufite ibyo tutumvikana ku butinganyi bashindi politiki ntago icyo kintu cyagakwiye kutubuza gukora ariko n'ikibazo cyacu hari kubera ko mbanza ubundi nabiciyemo nk'ibice bibiri ariko ikibazo nabonye ni uko upfa n'umuntu n'akantu gasanzwe ko muri batisi ko mu rusengero ukaza kumena amazi mu cyangwa gukora ibindi bintu mwapfuye bisanzwe byo muzima busanzwe cyangwa niyo byaba bindi muri politike ariko bitandukanye n'ikibazo dufite ubwo ntibishoboka rero tubifate ko bidashoboka birashoboka ko impamvu ndetse mu gato nsobanura impamvu ngiye nabonye bidashoboka fate indwara turwaye yivumbuye bayandikira imiti icyo dusabwa ni ukwicara hasi tukanywa umuti sasa ikibazo rero ntidushaka kwicara hasi usanga abantu bashaka kuza bafite ibindi mitwaro rero hakenewe ikintu nakwita cyo guhugurwa kuko nk'ibindi kukubwira mu myaka nk'itatu ishize nanjye nari namaze kuvuga nti izi ngufu aba bantu bafite usibye kubarasa nta kindi kintu gishoboka ariko naje gusanga nari umuswa muri ibi bintu bita resistance civile ndababwiza ukuri mushaka umwanya muzicare mu bisome si ibintu bigoye utabisobanukiye ashaka undi muntu ubyumva bimusobanurire ndakubwiza ukuri nta kintu gifite ingufu nk'ingufu z'umuturage ufite n'intoki gusa ufite intoki zambaye ubusa ufite icyakora uri tayari mu mutwe utabwira ngo uraburara none narangiza ajugunye ibyo yari arimo yiruka hoya nuba ngo ntago imbunda ahubwo zishobora no kugira ikintu zihindura nk'hariya mu Rwanda kuko nicyo kintu nabonye twibeshyagaho kuko ibyo Kagame atanga n'uburyo bwo kubona imbunda n'igihugu kigushyikira ngo kigushyigikire kigushyire mu ntuza nta muntu witeguye kwitanga kuko uraduhungaho n'umwihebye mu gihe twiyoruganije twebwe ubwacu abantu 10 ubundi bavuga ko ubashe kumobiliza 5% y'abaturage 5 si bivupure ntugere n'abantu benshi umutegetsi ntashobora kumaraho icyumweru iki kimwe kibyumve kandi ni ibintu byabaye ahantu henshi biri scientifically proved ntago ari ibintu by'ibihuha byumva gute ariko hari etape ikintu cya mbere ni ukubyiga no kubisobanukirwa no kumenya ukuntu bikorwa kuko akavuyo ntigakoramo noneho no kumenya gahunda mufite ibyo mutumvikana bikaba bigiye ku ruhande mukarasa
intego y'ibyo mwemeranye cyo nanjye byembi baramuri cyo ntabumenye dufite kuri iki kintu cya resistance civile ikindi twamaze kuba twamaze gushirwamo ko bari abantu bakomeye ikintu cyabashobora no gukora nkuko bakoze tugashiraho imbunda kandi ahubwo niho hari ikibazo kuko iyo uzanyemo violence uriya yemere kwica abantu ijana nta kibazo afite ntitunabimenye muri make nibyo abantu bazashaka kanya duhanda byabe ikiganiro kwabyo abantu bakabiganiraho tugatanga na source abanage ndakisomera njyewe nabaye convinced wenda n'undi uzabyumva azaba convinced gusa nabonye ko tumuri organisation ndetse na education kuri education si ukugiramo masters si ukumenya gusa no kubyumva no kumenya uko ibintu bigenda ni ibintu simple ariko bisaba kurya umutima amenyo wa mugani wabo ariko nta gahe bintu byakorwa muri space ingenzi nibyo nyine navugaga hari agaclose kavuga muri ibyo bintu ngo digital activism mbega ibi dukora hano kuri internet ibi dukora hano ngo ahantu bibera bibi ngo ni ukugira ngo hari ikintu wakoze kandi ahubwo ntacyo wakoze mukomere Rugaba warombaje okay ijambo ryanjye ndabona abantu bose bafite inyota ntabwo ndasubiza mukanyi oya nanjye ari byo nshaka kumubwira kandi ni anti wanjye nanjye ndashaka kumubwira urakomeza n'abandi bavugereka maze mbujya akantu kanjye nanjye ewe nibyo nikindi twese twa dushaka kuganira mukanyi ko ndamwikundira cyane kubera ko niba hatari umuntu ubona agaciro ka mukanyi ko nk'umutegarugori ukunda kuza muri ibiganiro byacu ngira ngo twagombye kuba tumukuraho ingofero buri gihe cyose niwe muntu uza akagira ibintu twibutsa tuzanira twibutsa tukabidiscussing aho za deba zikaba kubera ko afite inyota kandi aho ari yumva hari ikintu mu by'ukuri tutarimo dukora gikwiriye akabona ko kuki ibyo abona ubugiye twakabikozemo tutabikora ariko nagira ngo nshimire Patrick Rugaba kubera ko utanze umwanya munini cyane nawe mu bibazo bya tekinike byabayemo ariko urongera uravuga uti ntabwo barangije nagira ngo ushimire cyane ariko mvugiye kuri iki kintu noza waduhaye insanganyamatsiko y'ikiganiro yaya ingirwamatora nako ntabwo ari amatora ibi bintu ntabwo ari amatora ahubwo amatora yabaye cyagihe Kagame igihe yari ndakeka ari muri Amerika igihe yanabivugiraga niba ntibeshye yari Jeune Afrique ngira ngo sinzi ikinyamakuru yabikishijeho avuga ko aza ahubwo nta nubwo yavuze ko aziyamamaza avuga ko ari we mu kandida wa FPR andu bari bamubaje niba ziyamamaza yes yidekaraye ishyaka ritarya kuri uwo muhango wo kumutora urumva icyo gihe exactly icyo gihe aba yerekanye ko ntabwo mu by'ukuri ishyaka rifite n'icyo rivuze imbere ye ahubwo we wenyine niwe kamara ibi rero byabaye ni nyina mucyo ridafite n'icyo rivuze ni ibintu byo kujya imbere y'aba bandi byita ibifobagane akavuga ati bifobagane niba udasubiye inyuma ngo wibuke ibyo bintu yari dekaraye we avuga ko ari umukandida kandi ishyaka rirahari nubwo rero n'ishyaka nirihari dushatse no kuvuga wenda aho umukankiko yantera amabuye akavuga ati reka reka rusha kuvuga we FPR rirahari ngiye navuga ko FPR ni Kagame niyo mpamvu ubona n'urubyiruko hari ibintu nka bingahe byose navuga ko Kagame yabimize bunguri yafashe ariko icyo ni ukwibeshya ubwe Kagame yumva ko ari we gihugu cy'u Rwanda no kuvuga u Rwanda ni Kagame nicyo cya FPR rero bikaba Kagame nta kintu na kimwe muri ibyo mvuze kitari Kagame kandi niho hantu uwabivuze avuga kuri iriya team pk ya rubyiruko rumaze kuba bararwogeje mu bwonko tumaze gutakaza urubyiruko kugera naho batabona Kagame nk'umuntu ejo uzaba atakinariho bakamubona nk'igihugu mu gihe mukankiko arimo avuga kuri Kagame ibyo akora bakavuga ko yanga u Rwanda mu gihe we Patrick uvuga ibyo Kagame akora bibi bati wanga u Rwanda hari akazi gakomeye cyane
ariko hari igihe ikintu nagira ngo giye ubwo iby'amatora byo mu byukuri bivuze muri ubwo buryo nta nubwo nakwirirwa njya kubitindaho amatora ntayo no muri matora azaba ntacyo dutezeyo ariko sinzi niba ari nibagiye wabivuze turi muri space aravuga ngo twebwe ahubwo icyo dukwiriye kureba na amasaha aravuga ngo time will tell ngira ngo ibintu nk'ibyo cyangwa se count on time sinzi ikintu yavuze bivuga ngo igihe nicyo kizaduha ibiri imbere ariko we mu matora Kagame nta kuvuga ngo haruzi yamamaza ngo haruzajyayo ibyo nabyo tujye tubireka ahubwo abavuze bose bagiye bakomozaho niba ari Nelson ngira ngo nabandi mwese mwabivuze ikintu dukwiriye kureba twebwe abantu bari muri diaspora ku ubu twagize amahirwe dufite nuko Imana yatuzaniye ikintu cyitwa ikoranabuhanga haza n'abamaze kuvuga byo bavuze bya revolusiyo zibaho ziturutse hanze mu kankiko yavuga ati mumbwire igihugu na kimwe ibi mu kankiko ndagira ngo ubwize ukuri urimo urakora akazi buri ibi waruzi ko ibi tuvuga ahangaha nawe mu kankiko kuvuga biraza Kagame adasinziriye ari nabyo bimukoresha amakosa menshi cyane ubu arimo arakora amakosa menshi cyane ibi biwumva byo ambarigo batanamufatira ariko birimo ajya hagasanga hose aho hajya baramubaza ibibazo birava muri twe kubera ibintu tuvugira ahangaha n'ibindi byinshi cyane rega hari YouTube abantu bariho baravuga hari space zirakorwa hari ahubwo tujye dushimira abantu bafata umwanya wabo nkawe Rugaba n'abandi benshi ntagiye kuvuga bose bafite ama space niyo twajyaho nshimira uwari umaze kuvuga tukavuga tutumvikana kuri uburyo twumva ibintu ariko twese duhurije ku kintu kimwe cyo kurwanya FPR n'uriya muteroristi uri kuyisonga ryayo ibyo nyine nakazi gakomeye cyane tuba dukora ikintu nemera ni ikintu cyo kuvuga ngo ni gute twese twakwerekeza ntabwo ari imbunda ntabwo ari amasasu turasa n'uyu mwuka Imana yaduhaye dukoresha tukawerekeza mu kurwanya FPR n'akariya karengane n'abariya abantu barimo bapfa nabi bishe nabi bambura ibyabo Adeline Rwigara bageze ahantu nkaho kandi baranze bagaterura iminja ngo ngora bafite abuzukuru umaze kwica abandi bana uri umubyeyi wishe Rwigara umutesheje umuryango we uragiye wishe babu nibari babukuru nibari bande bakizito umwana muto cyane udafite icyo gutwaye kubera kuririmba ufashe idamange mu byeyi ukiri muto ufite abana uraho mutesheje ngo kubera ko yavuze abazi ikibazo runaka ufashe ba Hasan icyumugenda akajya kureba abaturage ikintu baburaye ufashe ababyeyi bari kangondo bituriye baraho ngaho bumva ko bateganyije aho abana babo bazakurira bakabarerera aho ngaho mu bukene bafite urabafashe bateye hejuru ufashe sinzi niba ibi ngibi gendaje nafata ibintu byose byinshi mbishyira kunoza kuri Twitter yanjye kugira ngo n'ubu ndacyagiye ndashaka kujya muri archive nge mvana ibintu byose kubera ko twibagirwa vuba twibagirwa ibintu biba byabaye ariko nge mbigenda mbijugunya abantu bibuke mu gihe batubwira ngo bateje imbere umwari n'umutegarugori ngo umunsi wa International Women's Day ariko mu gihe abandi bana basogota parimo bari mu bihugu duturanye twahahiragamo tukajyamo parimo bari ikimpinja zaho bari ibyo ni ibintu rero muri diaspora ahangaha ikintu dushoboye kuba twagikora twe kubeshyana mu by'ukuri dukoresha ukuri twe kujya ahangaha tugakinisha emosiyo niba ari mu kankiko bivuze sinzi ariko n'abandi babikomojeho twishyire hamwe yavuze ngo padiri Nahimana arimo ajya kwiyamamaza ngo arashaka kujya kwiyamamaza kandi padiri akavuga ati Kagame yarapfuye none se uragiye kwehe kandi kwiyamamaza n'umuzimu ibyo ntabwo ari byo niba tugiye kuvuga tubanze twese twicare hamwe twumve ko aho twerekera ari ahantu hamwe uwo muntu aracyahari tubanze tugende turwane n'uburyo twashyira hamwe tukavuga ngo ese iyo revolusiyo yashoboka ite tudushyigikire abari bo bose
niba bishyize hamwe ndumva mukankiko nabavuze ati mwese muze muzaze muvugira hanga muvuge ibi mushaka kutugezaho yaba ari naho imana ze yaba ari nuwo muri RNSAZ niba ari uwo muri ubumwe aze nuwa hana abandi bose baze ariko dushoboye nka Rugaba Patrick akatworganiza akabashyira hanga tukumva ibyo bavuga n'ibyo bashaka kutugezaho none tukavuga tuti okay twese tujye inyuma y'umuntu twese twagiye inyuma tukavuga tuti n'uyu nguyu tumushyigikire byafasha kuruta ko twagenda tubeshyana ngo tugiye ngo uzajya kwiyamamaza kandi urajya kwiyamamaza n'umuntu uvuga ko yapfuye atakinariho ugiye kwiyamamaza kandi uriyamamaza na systeme twese tuvuga ko utayimeneramo systeme irahari nabicanye uzajya I Kigali se uzaharara se uzajyayo se ingabire yigeze yiyamamaza bamwemerera uza Diane se bigeze bamwemerera abo bandi bose n'inyamuziye mbabarira nkuca mwijambo gato ya ngibiruta yawe rugaba mbabarire ndafata ku minota yawe wenda amasegonda ikindi hari ikintu abanyarwanda twirengagije ubundi FPL ni umuryango ntabwo ari ishyaka n'umuryango ngo w'abanyarwanda ngo bashingiye muri Bugande afite ni famiye kwa ni famiye ubwo ni ukuvuga ko n'ibitazi Bukare Kagame ni chef de famille ntabwo ari chef w'ishyaka ntabwo ari chef ni afe aho kantu ukomeje kuvuga ngatekerezaho ntabwo ari parti tubikira mu Gifaransa parti politique ni ishyaka mu Kinyarwanda noneho umuryango ni famiye ubwo rero ni ukuvuga ko FPL ni umuryango ngo w'abanyarwanda ni famille de la famille de Rwanda tugitekerezaho cyane tucyumve ni abantu bishyize hamwe nka famiye kandi koko biranagaragara kuko n'ibifamiye bimwe bigenda bisimbura ibindi n'amafamiye atarenze nk'atanu ayo mu Rwanda ubwo rero iki kintu tugitekerezaho nacyo abazajya kwiyamamaza bamenye ko bazajya guhangana na chef de famille abazajya gukuraho bamenye ko bazajya gukuraho chef de famille ntabwo bazajya gukuraho chef de parti ntabwo bazajya gukuraho umukuru w'ishyaka bazajya gukuraho umukuru w'umuryango reka wera ndakeho ndabona n'amasaha akuze icyo nacyo wongeyeho ni nacyo ahubwo noneho muri ibi byose twagakoze ahangaha gye nk'uko navugaga turahura Rugaba yorganije n'abandi bakorganize ejo tukorganiza n'abandi ariko twese dushake uburyo twahurira ku kintu kimwe niba tuzi ko FPL ari abicanye witubwira ngo ahubwo dushatse twakubuza tukavuga tuti bidushobokeye kubera ko urabivuga ariko twe tukabyumva ko bidashoboka bishobotse twakubuza tukavuga tuti na imana wigerageze ngo urajyayo kubera ko ntabwo dushaka kumva ko bakwishe icyo ni kimwe noneho niba n'undi navuze ati ngiye kujyayo oya twamubwira tuti oya tubanze dushake ko abavugaga ko revolusiyo zishoboka kandi duhere hanze zishoboke tumvikane ibyo dupfa ntabwo twumvikana nibyo ushobora kumbona ukanshaka ibyo washaka wenda ukanambeshyera ariko mu by'ukuri abanze bakavuga toya uriya muntu baramubeshya mbabara nkubaze gatoya rwose wenda unyihanganire ndimo nibagira ibyo nanjye kuvuga mukemo kabiri ndabyibagirwa rero nkaza kujya gutangira ihangane ukabyara hari ikintu arumvuze ndashaka kubaza ese kubera iki nimba umuntu afite umushinga wowe udafite kandi ukaba ntacyo uguhombya utawumushyigikira mu simbizi padiri nimba ibyo avuga ari ukuri nanjye ndabikwesheninga cyane ndetse ariko nimba ishyaka murimo mutazatanga umukandida undi akaba avuga ko azajyayo kumushyigikira bitwaye ikibazo urakoze cyane nubwo nari ngiye gukomeza aho nshaka kugira ngo noneho kumushyigikira nibyo nanone reka tumenamushyigikira ariko akondisiyo uti ni iyihe rero tuzi ko mu Rwanda igihugu kiyobowe n'abicanyi tuzi ko abagerageje nk'uko nari nabitangiye ba ingabire uko byagenze turakuzi tuzi ko abasomye igitabo uko byagenze abantu benshi babivuze tuzi ko abo bose ba uriya muryango wose kugira ngo utikire wa Rwigara ingabire na sore nawe nuza Diane yavuye amati ngiye kwiyamamaza uko byagenze n'abandi mu gihe rero uwo nguvu uvuga ko we yishyize imbere nk'umukandida kandi basaba ko tumushyigikira reka tumushyigikire muri ubu buryo
tubanze twemeranye tumve tubanze turwanira hahanze dushake uburyo zirazite zizaba ari abicanyi ziva mu nzira niba dushoboye kubona uburyo urabona ibihugu byose byagiye bikora n'izo revolution twavugaga benshi babivuze byagiraga ahantu bahera baze bamwe bahereye muri Tanzania abenshi bahereye muri Tanzania na benshi tunashatse no kumenya Africa District bahereye Tanzania Ubugande bavanaho Idi Amin bahereye Tanzania mu Rwanda ho bahereye Ubugande natwe tubanze tuvugiye ngo dukore uburyo bwa niba bishaka inkunga zingana iki byose dushyigikire uburyo ariko tubanze turwane n'ikintu kimwe turwane n'uburyo tubanze tugasenya ako gatiko ako ngako kica abantu katemerera ko niriya basabye ko habaho gufungura urubuga rwa politiki tubanze tumenye ko urwo rubuga rwa politiki rwafunguwe tubanze tumenye ngo inzitizi zavuyeho none umukandida twashyikira niba ari naho Imana agende tuzi neza ko agiye kwiyamamaza izanzitizi ntizikiriho ikitwaga ngo ni yaba wari uriho nibyo bisigisi byose ntibihari tumenye tuti none hari yamamaza koko hari freedom of speech hari uburenganzira bwa muntu hari nuza urubuga rwa politiki rurafunguye ibyo byose n'imfungwa zimwe ubwo se urasiga imfungwa zuzuye abantu barimo babafungira ubusa hariya nawe ukajyamo wajyamo se utagiye kwiyahura nuza bakarasira abandi baravuga mu kanya gato cyane ni benshi tugiye kuvuga ibyo ntabwo twabirangiza ahangaha Patrick ngiye nkavuga nti nitubanze twebwe ahangaha ubwo narimo nsubiza ku kibazo cyawe mbabare niba ngishubije nabi ariko nagerageje tugerageza uburyo twebwe tuvuga ngo twishyire hamwe twe kuba aritwe tunaryanira muri intuza turimo kandi twagombye kuba tureba twerekeza nange kuvuga ngo imbunda ngo turasa ntabwo turasa twe turakoresha umwuka ni Imana yaduhaye turacyawufite twese turwanye ikintu kimwe na gatsiko kari hariya noneho niba hari n'uwo twashyize imbere inkunga dufite tuyimuhe tumobilize natwe nyuma ahangaha mu bivugo biturimo dushake uburyo badusporta bihereye naho turi niba ufite tuvugiye umumambure de parloma waho utuye niba uri muri Amerika hari ba Congress ntuza bahari n'abasena muri Canada harimo nabo ba MPs n'abasena abo bose umubwire umwongore umubwire ariko hari ikibazo gikomeye cyane hariya kandi kirimo kiratujyana habi kuki mutareka gushyikira bariya abantu bimeze bitese tukazamura ziriya za human rights report tukajya tuzibereka reba ibyo uri umuntu arimo akora ibyo bidufashe kugira ngo mu gihe tumaze kandi tumaze kubikora ibyo byo Patrick n'abandi ibi bintu byose bamushyiraho babandikaho bya human rights report za 2019, 2020, 2021 bimaze kubagera ahantu habi byerekana ko ari abicanyi niyo mpamvu nari ya madiri yo mu Bwongereza adapasa kubera ko bavuga bati burajyana he abantu bari abashaka gukora nabo baragerageza ariko biragira ha bikabagonga ibyo twebwe dukomeze twakserere ariko ibintu byo kuba twebwe twaba ari twe twivamo tukabeshyana tukagira tukasa naho turyana tutungana gatoki kana kuriya oya tushyigikire ariko turebe izo nzitizi zavuye mu nzira zite kugira ngo ejo aba bose abari mu gihugu badutezeho byinshi bazi ko turi hanze bo ntibashobora guhumeka ariko twe dushobora guhumeka turi hanze twe kuba heza muntu uza mu gihirahiro bavuga bati wenda bari abantu bazaza badutabare dore iyi ngoyi turiho wenda buzacya yatuvuyeho naye nabampagarariye aho ngaho urakoze cyane Patrick ya urakoze cyane urakoze kuri interview ukoze n'ibitekerezo byiza utanze si nyozwe rwose ariko nakundi ngene cyane ihanganura mu mwanya ngenze hano ugiye gutsa nsuriza nkaka ndabona aho muzamura nkaka reka tumwihorere gatoya araza kugerwaho mu itwa Friday wafata iminota itatu none nagenze akaza gufata iminota itatu kuko tugiye gusoza murakoze Rugaba kumva ijambo mwese ndabatuhuje nge nari nzamuye n'ibibazo nagize nka bibiri nubwo wenda numvise bamwe babikomajeho
kenshi usanga kuri space ari ukuvuga yuko nyine u Rwanda ari abicanyi Excellency Kagame ko perezida w'u Rwanda ko ari umwicanyi nta uhumeka kandi mukaba kenshi musanga hamubwira twebwe abaturage ko tugomba ku kuzataha u Rwanda tugakuraho Kagame ese koko ibintu muba muvuga ni gute dushaka kugira ngo wenda tunamenye n'abantu mamubwira aba bari hasi bose ntago babona umwanya wo kuvuga ariko hari igihe bakeneye kuba babaza nk'ibintu baba bumva wenda bisa nkaho biri bugenda mu muyaga bidasobanutse twibaza uburyo ko ari igihugu muvuga ko kica abantu ntawe kibamo ntawe kibuza abantu amahoro ese muzakuraho ubutegetsi binyuze wenda hehe abo bajyayo nka Nahimana nkuko mubivuga azajya ari bwakirwe nande nkuko avuga ngo Excellency Paul Kagame ntawe kibaho ese azagenda ari bwakirwe na perezida wuhe kindi muvuga yuko mwavuze hari uwavuze niba inereso n'abarinde ko Frede mu Rwanda hamwe zigiye kuzamutora abari mu gihugu n'abari hanze intera hamwe nizihe ikindi wenda nari ngiye kuvuga bagenzi bamwe bakivuze ese ku politike kuyikinira hano kuri space mubona ko ishobora kuzakuraho Kagame nk'uko mubivuga kandi ikindi nkavuga nti se akamaro ka Kagame mwakabona gute muri hanze kuruta abanyagihugu batuye mu Rwanda batuye mu gihugu babona akamaro ke bakumva bazamutora ese ni gute mwebwe mwamenya akamaro ke cyangwa ntimukamenye kuruta abari mu gihugu b'abaturage bayobowe bakaba aribo biteguye kumutora bakanabishaka ni gute mwatubwira twebwe abari hasi ko uburyo mumenya ibyibirye n'ibyiza bye kuruta abari mu gihugu kandi rero bakeneye kumutora murakoze ihangane nk'ariko icyo cyanyuma kuko hari n'undi numvise akivuga waba uzi uruhare rwa diaspora mu iterambere ry'igihugu ko rungana niba ujya ukurikira wansubiza icyo gusa ok ndumva nkufashije ubwo wansubiza nuko nkaza kugusubiza ok ntabwo ushatse kunsubiza ufite ubundi hari undi muntu wabivuze muri mwe bashyigikiye ubutegetsi kuko we yanabivuze kushyigikiye FPR ariko hari ibintu muvuga nyine ukibaza niba rimwe na rimwe muba mwabanje kubitekerezaho bigashoberana diaspora cyangwa igice cy'abanyarwanda bari mu mahanga ni igice kenshi baravuga ko ari intara ya gatanu ni Kigali babivuga buri munsi bavuga ko binjiza arenga miliyoni magana mu ngengo mu bukungu bw'igihugu mu mafaranga bohereza donc bafite umusanzu munini cyane bakora iyo uvuze ngo umuntu kuko ari hanze y'igihugu ngo ntamenye ibibera mu gihugu ubwabyo kandi uwo muntu aho ari muhita intara ya gatanu nuko ntubuze ibyo uvuga njyewe rwose niko mbifata mujye mwihangana ntabwo mvuze ko utabimenya kurusha uri mu gihugu uburyo ntabwo nyine niba hano bahita intara ya gatanu ntabwo avuga ngo umuntu uri i Kigali ngo azi ngo ibibera mu gihugu cyane gukuruta uri i Cyangugu cyangwa uri Gisenyi urumva hari impamvu ituma diaspora bayita intara ya gatanu hari impamvu ituma bavuga ko diaspora ifite uruhare runini mu iterambere ry'igihugu nuko nyine ibinakurikira ibibera mu gihugu umunsi ku munsi nuko ibizi n'ibibera mu gihugu none wagira uruhare mu guteza imbere igihugu no kugira uruhare rukomeye cyane mu bukungu bwacyo utazi iby'icyo gihugu uko bigenda se none umubwira ko ushora amafaranga ahantu se utazi uko hayobewe none umubwira ko wohereza ahantu amafaranga se ntumenye uko yakoreshejwe kamera ntabwo abantu turi ibigoryi ariko ibi bintu ni ibintu byazasiroga babashyira mu mutwe mukajya mubisubiramo gutyo ngo ni uwacu ngo ntitwamuhisemo ngo ntituze agaciro ke ibintu babashyiramo nyine bya gitore byo gusubiramo gusa ariko umuntu diaspora abantu bashyiraho za ambasade bashyiraho iki zigakorana na za minisiteri mu gihugu y'ububanyi n'amahanga abantu bakajya perezida akajya kubasura hanze ukavuga ngo ntabwo bamuzi come on mukemukiramo akantu k'ubwenge iyo muri kuvuga ibintu nk'ibyo ariko mbajije mu buryo bwiza ndumva wansubiza no ibyo byo kuvuga ngo ntabwo ngo umumenye ngo abantu bari hanze ngo bamenye ngo ibyiza ngo bya Kagame cyangwa ibibye gukurusha umuntu uri mu gihugu rwose aho ngaho umuntu ugerageza kuza hano kuri Twitter kenshi rwose nzi ko ari abantu baba bafite ukuntu bagize umugisha wo guhumukamo gato rwose iyo uvuze ikintu nk'icyo hari n'undi wakivuze
ako kantu rwose kabara ko kantu ko kwishira hasi cyane umuntu ushaka kumusubiza gato wamfata kuko yanabaje ibintu byinshi wenda mbusubije kimwe wasubiza n'ibindi biranshimije cyane ahubwo kuba rwose avuze dutse ko urebye n'imvugo ye asa n'uvuga n'ubwoba abari abantu batewe mu bwoba nta muntu uvuga mu gihugu afite ubwisanzure yishimye yari ya yumva afite umutekano kubera ko bazi yuko kubaho ari ugusingiza FPL nibwo buzima bitari ibyo urapfa ubwo rero nyine nta kundi nyine ntago twamurenganya nibyo ngibyo batoza abantu nibyo ngibyo ingando zikora nibyo ngibyo bica kuri za social media zose nibyo nahoze mvuga ko radio Rwanda ama radio sari mu gihugu televiziyo za YouTube nta hemewe ofa YouTube byo nabigenga ariko aho abanyarwanda bashobora kumva nta hemerewe kuvuga ibintu bitagenda neza mu gihugu amakosa yakozwe cyangwa si akarengane abaturage bagirirwa ibi rero ari kuvuga ngo tubimenya gute reka muhe igisubizo ibyinshi ni Kagame bitwibwirira we ubwe niwe ubyivugira namwe murabivuga hejo haruherutse kuvuga ejo wundi ko FPL yica sibyo ibyo wavuga ubyo ubwo umuntu nyine kuza kuhagera iyo bavuga ari hano araza kudusubiramo iyo ko bica rwose iyo berekanye amafoto y'abantu muri prison batemwe ibibuno nese wanga ugira ngo nabavuye mu mahanga baje kwifotoreza mu Rwanda iyo ushize inama ya Commonwealth mu Rwanda Rwanda rwagize ubwoba bw'abanyamahanga bari bavuye hanze bashaka kuza gusura prison kuko bazi yuko ari ahantu bicirwa atameze neza noneho babona yuko bari bufatwe bahitamo gutangaza ko nta prison zazasurwa ibyo rero nabyo ni igisebo leta yashyizeho ngo barimo gukora ngo amavugurura ngo sinzi ibyo ari byo bakoraga byubako n'iki ngo nta muntu uzasura muri iki gihe cya Commonwealth nta muntu prison ntizusurwa ibyo ni ibimenyetso mba mwitangira ubutegetsi wabutanga hari byinshi cyane bivugira rwose nk'abantu bicwa hanze kagamara bivuga ati twishe kanaka twishe sendashonga cyatumye twica tumwica n'iki rwakaregeya ibyo ngibyo ahubwo birababaje nyine kuba hari abantu bahumye bahanaga ubwonko ku buryo badashobora no kubona yuko n'inzu zisenywa kangondo muri Kigali abaturage barira atari akababaro batwiye kumva uyu muntu aravuga ukumva ari umuntu ufite impuhwe kuko atarajya kureba impamvu abantu bakangondo basenyerwa abantu bo muri za kibiraro aba mama bigeze gufatwa ku ngufu n'abasirikari bakecuru hari uwahamwe se muri bo ariko ngo kwari kugira ngo babahe igihano cy'uko batagomba kuvuga ko batagomba no kongera kwinyagambura uko igihugu kimeze twese turakuzi twafite abavandimwe namwe murahari amakuru mushatse mwaco ku ruhano kuyatubwira uretse ko ibyo ugomba kuvugira hangaha ku mugaragaro byo bigomba kuba ibyo bumva yuko ushyigikiye ubutegetsi ariko ntago byakubuza guca ku ruhano ukatubwira uteburya nagira ngo ndamuke ariko dore ngize information izo information mujye muzitanga abantu bari hanze bazibafashe ibyo mudashobora gutanga kuko dukeneye ko igihugu cyacu kigira abantu babana neza kigira ubwiyunge butari ubwo guheza abantu bamwe mu bucaka cyangwa se guhora bapfukamye bakoma amashyi ngo umuntu adashyigikiye akarengane gakorerwa umuryango wo kwarugara abantu bose rabibona abantu bagiye basenyerwa za bizinesi zabo ari umuntu utabibona se none se kubera iki nta kintu mubivugaho cyangwa ngo pare mubivuge cyangwa ibyo ni ibimenyetso bihari byibera mu gihugu twibonera ubwacu nagira ngo ngaruke kuri gato ku kintu mukankiko yari yabajije tese byashoboka yuko guhindura ubutegetsi mu Rwanda byashoboka ikibazo cyangira gikwepye wasobanuye nibyo ntabajije wanyemerera nkagiye usubiramo kimwe ukakisubiza yego wagisubiramo yakoze ntabwo ya icyambere nuko mugomba kuzirikana yuko umuntu avuze ibidahuye nibyo mutekereza ntimukamubarireho ari kuko sinababwiye naho ndi ku buryo wenda muri bunshyira ahantu runaka okay reka nabajije ndavuga nti niba n'uburenganzira bwanyu kuvuga ko abantu bica kubeshya no kuvuga kuri n'uburenganzira bw'umuntu nange n'uburenganzira bwanjye nka kuvuga nti uko niba mubibona koko ubutegetsi leta y'u Rwanda arabicanye ese none abo mwohereza kujya kwiyamamaza
mufite icyizere yuko baziyamamaza koko wenda ntibapfe ese abari mu gihugu bose abari mu gihugu bariyo ese kukibo bata wenda kukibo muri make bata kukibariho kukibari ari abaturage bariho bamutora kavuga ati se muri hano kwa hano kuri space niho mutekereza yuko mugiye kuzahindurira ibintu mukagenda mugiye ku butegetsi ni yihenzira ku buryo abantu bakumva ngo ni yinzira muzanyuramo kugira ngo mugira aho mushaka mbere ko kumubaza wa mugabo Nelson ngane gatusubize ndashaka kumubaza baza Patrick mbabara nkuruhure mbabarira rwose ndashaka kumubaza abantu perezida abantu ngo buretse gato ngo ntaga abantu bapfa ngo bari mu Rwanda ngo ko bagihari abaye nko babajije ko wisha abantu muri genocide ngo ngo ariko ngo ntago ngo abantu bapfe ngo ubundi bo bategeye ku Rwanda mwavuze yuko bari mu gihugu ari intera hamwe ngena nababajije ntisa bari hanze n'abari mu gihugu intera hamwe n'izihe mwabivuze nacyo nacyo kinsubize abari mu gihugu n'abari hanze intera hamwe n'izihe kuko mwakivuze ngo interahamwe ze nizo zamutungo zishaka kumusubiza ku butegetsi ese interahamwe ni ziri mu Rwanda cyangwa nizahunza u Rwanda zimeze zite Friday rekamaze nkubaza kandi koroshye abantu perezida y'isi bifobagane wabo bazi cyangwa wabo barimo ni bantu nimba wenda ukurikiza byo mu Rwanda kandi bibaye mu mwaka muzere ko nakumwaka ushize wabo bazi abo bantu nabyazi nsubize bana bana nsubize bana cyako ko mu musubirize abantu biswe bifobagane na nyakubahwa perezida wa Repubulika impanga ya Yesu Kagame yise abantu bifobagane wabuze abo bantu bari bo okay nzagukubita ku kada ibintu bayambabarira bari uwo mugabo n'isiti yanjye nimba abo bantu bazi rero abo bantu usurumva nyine batora umuntu nifo bagana urumva cyatora umuntu umeze uko sisuri kubaza abamutora ngaho nimba agera havuga kuko nimba dufite ijambo perezida wa Repubulika avuga ko yishe umuntu cyangwa yakwica umuntu tukaba dufite ijambo rya perezida wa Repubulika avuga ati nakwica ahapfaga iki tukaba dufite ijambo rya perezida wa Repubulika uvuga ngo muraterwa isoni n'iki no kwica abantu njyewe iyo mba mwe ntabwo byakanteye isoni ubwo rero tukagira na nta kahane ejo bundi ushize tugiye neza ko rwose iyo bibaye ngombwa wica umuntu kandi ni byiza tutabyemeye abo bantu rero umuntu batora bareba nyine ubarusha guhamiriza muri uwo mujyo nkeka ko nta kibazo biteye kuba abantu bamutora rwose bamutora muri ubwo buryo nyine kuko ari ibifobagane kuko kandi nawe arabyivugira ati mbana n'ibifobagane ahubwo rero kujya kubihagararira nicyo ntajya nsobanukirwa neza ubwo nawe kandi kuba byonyine ucecetse gutyo ni ikigaragaza ko nawe hari icyo wumvamo ibifobagane nibyo bimutora n'abantu bahamutse nyine bamaze ubwo kandi noneho nawe nyine umuntu w'umwicanyi urumva kenshi rimwe na rimwe nta kindi kintu wamukorera njye numva ari iyo sanse wenda nagusubizamo naho kuvuga ngo kuba abantu bose batarapfa niho gushaka kuvuga ngo ijambo kurokoka ntiribaho cyangwa inzirakarengane cyangwa nivuga ngo harimo n'abarokokerega harimo n'abihisha harimo n'abacinya inkoto ibyo byose abamutora ntibabura gukomera cyane njye n'ukuntu mba nagusubiza urakoze namwongereraho yuko kugira ngo ashyire matsiko wenda ku kintu navuze cy'abantu kuko intara imwe ndazizi aho zari zitugeze urubyiruko rwa MLND rwari rushyigikiye Habyarimana cyangwa ishyaka ryabo rukibasira abandi bantu rubatoteza n'urubyiruko rwa FPR ubu ngubu narwo rwibasira abantu rubatoteza kugira ngo rushyigikire umunyagitugu naho ngaho nashatse kubisanisha kandi nzi neza yuko haba mu ruhande rwa FPR haba mu ruhande rwa MLND abo bose b'interahamwe zabo zarishe aba ngaba bahari ubu ngubu wenda bashobora kuba batarafata imipanga ariko nibo batumwa kujya kuroga abantu
nibo ba bibasira abantu nkubu ngo harumaze kunjira ifoto yanjye ngo kuri Facebook ava kuri Twitter nibyo ngibyo nta urwanda ruva nta urugera icyo kibari cyo kibazo rero noneho kindi gutora byo hatora bake cyane abandi ntibatora baratoreshwa ibyo niko byagenze kuva kera uzarebe n'imisitari batondeka abantu kuva saa saba z'ijoro ngo bagiye ku matora kugira ngo hatagira abanyamakuru bababona bakubita ku mugaragaro baca mu ngo bakubita abantu ngo mujye gutora amaso yabo agahinda baba bafite mu maso yerekana ukuntu bakunda Kagame ibyo byonyine birahagije kandi ntago tuba twababwiye ngo nibarakare cyangwa nibagira agahinda ntabwo agahinda k'umuturage rwose kagomba kuzarangizwa nuko tuzajya tujya abantu bajya hirya ngo bakunze ngo intore zirusha intambwe bagize gute abantu batafite ibyo kurya abantu badafite aho baba basenyerwa buri munsi ibyo ngibyo ntabwo ni ugukina abantu ku mubyimbo uyu muhungu rwose niba akunda perezida azagenda mutore ariko aha abandi abantu amahoro kuko yarenganyije abanyarwanda kuva kera abantu bamukarengane urabona ibintu byose byagiye biba nta na kimwe yitayeho nibitutsa tuka abantu nta na kimwe abona urumva se n'ese umuntu twaganira gute ahubwo adashobora gufunguka ngo arebe nawe abone ko hari ibintu bitagenda nawe avuga ati iki ngiki kirababaje gusa nawe ntabwo ariho ntabwo namurenganya aho yaba ari hose aribombareka kugira ngo adapfa twe rero twakuye agahukuntu yo nta bwose nta bwoba nkuko Adeline Rwigara yabivuze ejo bundi nta bwoba kuko tuzi ko ubwoba nizo ngufu z'abanyagitugu gutera abantu ubwoba haba muri North Korea haba mu bindi bihugu byose byagiye bigera abadikateri ikintu intwaro ya mbere bagira ni ugutera abantu ubwoba none abantu bagasigara batitira bakoma amashyi bitwa ibifubagane bose bagaceceka ntihagire n'uwegura ngo avuge ati jyewe ntabwo ni igifubagane akakazi nkavuyeho reka da bose baricecekera bakiberaho bagakoma amashyi bikarangirira aho ngaho hari umudamu batutse ngo she's fat uriya akamanzi cyane igitutsi ahandi ku isi bakujyana mu rukiko uri umugabo ukabwira umugore ngo ni fat ariko perezida yabivuze umudamu afite agahinda ariko ntashobora kugira akerekanira arakomeza agakora ibyo ategetse kugira ngo aramuke urumva se murekera aho mujye mutora mugire uko mushoboye kose ariko nta matora yo mu Rwanda ni ugukoreshwa ku ngufu gusa amatora ya mbere muzi ko yakoreshejwe igikumwe bafatisha umuntu igikumwe bakakirambikaho bashaka nta muntu ubukora ku giti cye hari umuturage bavuga wo mu majyepfo wahisemo no kugikata igikumwe aragica aravuga ati bantoresheje umuntu wamaze abantu ntabishakaga abakoze amatora niyo babyivugiye bayakoreshaga bagiye basubiye i Kigali bati habaye ikibazo hari umuntu batubwiye ko twatoresheje ku ngufu igikumwe yagiciye perezida tese uwo muntu aracyariho asoni bahita basohoka bajya kumwica none se urumva aya matora ni amatora koko ahantu hose ibintu erega turimo n'abagiye batora bazi ibyo ari byo ntabwo ugomba kuva ikantarange ngo nuko wihishe kuri Twitter ngo umuntu atamenya aho uri cyangwa iki ngo none ngo uvuge ibintu ngo ntabwo abantu bari hanze bashobora kumenya ibintu niba ntabyo ushobora kumenya wowe wihangane hari abandi bashobora kubimenya kandi niyo baba batavuga byose ibyo babona ariko ibintu byose tubimenya ku munsi nta kintu tutamenya kandi tubigizwe n'abari mu gihugu mwihangane niko bizagenda byose nta na rimwe bizahagarara kuko abantu baravuga kandi abantu barabayekare n'abantu bacu turi kumwe turababarana rugamba bavuga ko badushyize ku ntara ya gatanu n'intara ya gatandatu abo bita diaspora intara ya gatandatu bakoze amakomunite bitwa ngo Rwandan Community Abroad bifite Director General uyishinzwe uyihagarariye muri MINAFET i Kigali n'abambasaderi bashinzwe buri karere babonana n'abo bantu abo bantu babo bo muri diaspora ni akagurupe FPR gusa ntibajya bemera kuba bahura n'abandi banyarwanda haba mu manama haba mu bintu ambasaderi akora agenda agahura n'ako ngako gusa ako gurupe gusa ese amacakubiri bateye mu banyarwanda wenda uyu Friday ntabwo abizi ko ibyo bihari ariko ibyo birahari kuva kera kuva FPR yafata ubutegetsi nta na rimwe baravugana n'abantu batari abantu bo muri FPR niba bakoze conference hagomba kwinjira abamambure babo gusa cyangwa abandi bantu babashyigikiye bari wenda b'abanyamahanga ariko bagaragaje ko bari mu mujyi umwe nabo
n'ese ubwo ntabwo isanzure ntabwo inyagamburiro ibyo bintu abantu bajye yibona bacececye nkaho umva twebwe ntago tugomba gutungwa no gukoma amashyi aho kugira ngo umuntu ansuzugure njye nanze agasuzuguro bansabye gutaha inshuro nyinshi cyane kuva kera ndanga ntago nakwemera kujya gukoreshwa ibintu conscience yanjye imbuza byo kugirira n'aba bandi murakoze reka ndekeraho urakoze cyane reka tujye kujya ku musozo reka duhe ariko ngenzi iminota yawe wagiye uyiha gake gake tugiye guha Damien iminota ibiri na ngenzi ibiri na Jean Munezero iminota ibiri na GM umunota umwe noneho dusoze Damien wafungura mikoro ok umwere mwese se rero neza ariko mera mushuti wanjye nkaka bo ariko narugo nkubuze iyo mbwira amazina yawe nyayo bamba nacyo intwari uko ishushanya kwa nacyo intwari ko ngiye nitwa nka Damien mwese muranze ntago ni ishushanya uko byarawe no kuri Facebook n'ishushanya ngiye nitwa wese buri wese ni shuti yanjye nacyo intwari ngiyewe nacyo intwari ngiyewe ndomaze imyaka hafi ubuzima bwanjye bwose guhera kuri sogokuru na data kandi wabutsindwa cyane umaze imyaka yose urwana n'ubu n'abuzukuru bazabikomeza rero icyo ndashaka kubabaza ikintu kimwe kandi agire umuntu usubiza mu buryo bushoboka sinzi iminota ibiri mwampaye kuko mumaze umwanya munini hano mpari mbumva ndashaka kubaza ibibazo bibiri niki amatora yo mu Rwanda ni iki mwumva kibabangamiyeho icya kabiri ndabaza abazaza kwiyamamaza mu Rwanda banenga ubutegetsi bwo mu Rwanda banenga itegeko nshinga tutora barivugiriza induru niye mpamvu ubu ngubu bashaka kuza kwiyamamaza ibyo banenga kijya n'iki cyahindutse uyu munsi icya gatatu Perezida Kagame yageze ku butegetsi ataratu ariko nyihanganira arikuntu byongera kandi sinzi impamvu urimo kumvangira kumva simba nakuvangira wowe nibwo muyobora ibiganiro ntabwo nzi aho bigana so cya gatatu ni iki ngiki Perezida Kagame ntabwo ageze ku butegetsi atowe yageze ku bw'imbaraga kuki uyu munsi mwumva ko amatora ari mu gihugu ariko nkaka ndagukunda Kagame ntabwo yigeze atorwa yahageze ku mbaraga niki kibara cy'ishinga uyu munsi mwumva ari umunyakuri pe right ok ngasubiza rero na Padiri Thomas yari aho ngaho nimo muha umwanya icy'amatora ishyirahamwe aragisubiza icya mbere ngenzi aragisubiza uretse ngenzi urasubiza yari yarangije se aho yarangije ntiwarangije nkaka ok ngerera ikintu ubundi ihangane gato ngenzi urasubiza icya mbere noneho icy'amatora twishyiramo agisubize icya gatatu ndamushimiye rwose nibyo nk'uko bivuze Kagame ntigeze atorwa na rimwe yafashe ubutegetsi ku ngufu ngenzi wasubiza ubundi ikibazo cya nyuma bajije kigera kiti Kagame ko agiye ku ngufu amatora n'ay'iki kigaruka gisubiza n'icya mbere kivuga ngo amatora u Rwanda tuyanengaho iki wumva ukuntu abantu batekereza ngira ngo mbwire ikintu kimbabaza fate abantu ni bene wacu ni abanyarwanda bagenzi banjye rero mbonye umuntu w'umugabo yikinisha ku karubanda numva bimbabaza ni ibyo nta n'ikindi ntabwo mwumva ko arimo gutukana none wose uwo ninde none se wowe urabyitaumuntu witwa nde wowe ubwite urinde ndisome hariya nitwa Ngenzi Nkuru Nziza Pasi uri mfite kuri Facebook nitwa Pam Furious kuri Facebook wongere ujye kuneza agasuku ntubyibuka se ibintu mwankoreye cyanjye no kuri comment wasoze wakameje ubuse bitwaye iki se ubundi kasuku ko hari nta cyose icyo nashaka kukubwira ni ariko wihute ariko wihute kugira ngo amanite navuze nti abantu b'abagabo bikinisha ku manywa y'ihangu ku karubanda ntibigire uwo bitera ikibazo byaba bibabasha uwo maze kwivugira ko nta matora akwiye
none abantu bireba bakinisha ngo umukandida wemewe ejo bundi Kagame yaradukubise igihuha ngo ejo no kutaziyamamaza uko akundi yavuze muri Rufigaro. Ubwo rero ibintu nk'ibyo byo gufata abantu comme les cons. Okay. Jewe rero ni nacyo ki none tubundi bazo bya byose wabyisubirije. Nuko shuje rero. Ubundi bwafashe. Abandi Kagame ubundi kwa bufashe ku mategeko unako ku ngufu ubundi matora nayi. None umbwire nimba ntakwiye kubinenga rero. Komera. Okay. Haka. Ahubwo imbere yuko twishyira hamwe kuvuga ku icyo cy'amatora, ahubwo nanjye nshaka kukubaza buriya iyo muhamagaye abantu muri arena umutare bangana kuriya bagakoma amashyi bakabeshya ngo bajye gutora umukandida kandi nta matora ahari, Kagame yafashe ubutegetsi ku ngufu, namwe mubizi neza munabyemera, ahubwira imikino mo murimo n'imikino bwoko ki? Tuganire nk'abanyarwanda. Nanjye wansubiza mu masegonda make icyo kibazo. Ariko nago mwashubije ntiwashubije ariko ndakuzi icyambere bagishubije icyanyuma nacyo wavuze ko bazajya mu matora rwose arakigusubiza dobari arahari bando subiza nyuma ndabasubiza ndahari ndi open person ndabasubiza rwose nka karabeshya ntago bari basubize yewe mutegereze niba ntawe ntacyo basubiza rwose twishyira hamwe ndabona adahari ZM hari ikintu wakivuga kuri kiriya cy'amatora. Icy'amatora avuga ati kuki mujye mu Rwanda undi gutora mu gihe mu biki kandi Kagame afashe ubutegetsi ku ngufu. Right. Yes. Icyo ngicyo avuga ko hari abajya mu Rwanda, tubanze duhere kuri Ingabire Victoire. Yaraje aje kwiyamamaza. Mwigeze mwemerera se? Ni ukuvuga ngo rero aho ngaho ibyo watubwiye byahise bihanagura biriya wavugaga ko tujya mu Rwanda tugiye kwiyamamaza. Twebwe hari aho twumvaga ko byibuze igihugu cyemera amashyaka menshi ko buri umwe wese afite rights zo kuza kwiyamamaza, ariko ntabwo ariko bimeze. Duhera kuri Ingabire, ntabwo yigeze ahabwa umwanya. Diane Rwigara ntabwo yigeze ahabwa umwanya. Yewe nta n'ishyaka na rimwe cyangwa n'undi uri muri opposition yigeze yemerwa. Ahangaha niba wari uhari mu byo twarimo tudisikasinga ko uretse ibyuvuga ko yafashe intwaro ku mbunda mu gihe iriya inzitizi zaba zavuye mu nzira, ni nabwo bwonyine hashobora kubaho amatora mu gihe inzitizi urumva icyo bivuga. Nizihe zisobanure. Inzitizi ni igihe nta bwisanzure mu rubuga rwa politiki buhari bwavuyeho ku buryo wowe nkaka huri nawe uretse amarangamutima wowe nkaka kandi uramutse ubaye n'umunyarwanda ukunda n'igihugu cyawe ariko ahantu utuye ukabuzi uburyo uhabaye kandi mu buryo bufite demokarasi nziza ituma nawe ushobora kwaba. Ni ukuvuga ngo icyo gihe wagombye kubyifuriza n'igihugu cyawe. Alright. Kubera ko banza twumvikana, nimba nagusubiza. Ndakumva. Aho uri urabizi ukuntu bigenda, ukuntu freedom of speech ihari. Nawe uyi taking advantage urabizi. Urabizi ko demokarasi ihari. Urabizi ko kuvuga. Ntabwo mbizi. Urabizi nkaka. Uvuze komeza. Kuri prime minister ukavuga no ku wari wese. Ntawe ukwishakisha ngo agukubite ifuni mu mutwe, nta n'umwe. Akomeza. So mu gihe rero izo nzitizi zaba zitakiri mu Rwanda, nibwo hazaba hashoboka ko habaho amatora asesuye ku buryo umuntu wese yagenda akaniyamamaza. Uburyo byaba bisetinzemo ibyo ngibyo, it's a different story. Ntabwo twazajya kuvuga ngo wenda mbaze tuse urumva byaba bimeze bite. Uko byaba bimeze kose, uburyo bizaba byashoboye kumvikanwaho bitewe n'uburyo izo nzitizi zavuyeho n'uburyo byumvikanwe byakorwaho, nibwo hazaba hashobora kubaho amatora aciye mu mucyo. Ariko none ahangaha ibyo ntabihari mu Rwanda. Icyambere ufashe none ahangaha urugero rw'ahangaha ejo bundi ahangaha kuri Perezida Kagame n'ishyaka ritaramukinariya nkinamicyo yo kuvuga ngo niwe bashyize imbere. Ubwe muri Jeune Afrique hano ari muri Amerika yahise yiyemerera ko ari we mukandida kandi ishyaka ritaramutanga umukandida. Bivuga ngo
ibyo rero nibindi nanone byakozwe nakwibaza nta se bundi byakozwe biki kobera ko nta mpamvu yo kubikora kandi wibwe adafite challenge nta numwe wamucharenginga uko wavuze ku kibazo cya gatatu cyase gihanaguraho byose byo wabaje nta ni mpamvu twagombye kuba tunabyifuza urakoze rero kandi unshubije neza noneho icyo nongiye kwibutsa kubibutsa kobera ko hatorwe itego nshinga rivuguruye muri 2015 kugira ngo Perezida Kagame yongere kwiyamamaza kuri 2017 ngira ngo nibambyibuka neza mwarashakuje muravuga ati rwose yiteye ko turishyiraho rijyaho ariko uyu munsi Perezida Thomas umugenzi wanyu uri hano yemeye kuziyamamaza kiryage n'uyu munsi arimo kwiyamamaza icyo nibaza ni kimwe muri mwebwe n'icyo munenga u Rwanda na leta y'u Rwanda na FPR ibyo byose muyirega uyu munsi hashize imyaka 30 niki muhindura mu byo muyirega nicyo kibazo mfite kuko demokarasi igitugu ibyo ni bisanzwe biraho ngaho ndanabyemera ngewe kuko igihe cyangombwa urabyemera ko igitugu gihari nta demokarasi iri mu gihugu kirahari igitugu cyangombwa ndakemera kirahari nakuri ndaga mane sa gumo gishada kirahari uvugisha ukuri pe yes igitugu cyangombwa ikibazo kimwe yandi kimwe wapfuye ni Kizito wapfuye ni Nkaka ariko mwica abantu benshi Nkaka barapfanyira kuko abantu isi yose ipfusha abantu ikibazo ni kimwe ndavuga abo mwica ntabwo mvuga abapfa by'uburwayi abo mwica bicwa n'ubutegetsi bw'andi bwa FPR ntabwo nzi bicwa na FPR ntabwo mbazi ariko nababwiye yuko Kizito mwaramwishe Rwisereka mwamuciye umutwe Kizito mwaramwishe mubeshya ko yagunzwe muramunyamurenge n'ubundi mwaramwishe mubeshya ko yamanutse muri etage ese mbisubiza ngaho ngo sude buhoro ariko ntuze kunkopa ngubushize aya ntago nagukupa nagukupa ubuze ikinyabupfura utangiye kubaka ukabana mutangana no ibyo cyo ni kindi no kuko nkawe uzagaciro kawe hari abantu tagombye kuvugaho ikibazo icyanyu no kurimita umuntu ibyo muvuga mwemera demokarasi ariko mukarimita umuntu ibyo avuga nicyo kibazo gihari bo Kizito amba natwe tuguha n'umwanya ukavuga Kizito nta wamwishe yari yahuye kandi birazwi ikindi cya kabiri Kizito ise wanse gushinyago kuki mutaravuga ise bakizito ko hari ari mu biryaho ngabamaze naye wanse gushinyago ise wakizito yishwe n'intera hamwe ise wakizito ari mu biryaho noneho afite ubuzima buzira umuze ari mu biryaho ese wakizito uvuga mu biryaho ese wakizito ari mu biryaho ijana ku ijana ariko none ni metre akanakumira none nkaka reka tubigende mu neza uravuga uri umubyeyi wari uramwadubuse cyangwa uravuga se se bwite amanyaruga umunyacyangugu toto reka mwere reka turate ku ntego none ndumiye reka turate nkaka ugira umugoro wa mwiza reka duhe ijambo n'abandi narangiriza tujye ku bandi please mbabarira kuko arancumuje kuko iyo uvuze Kizito hano njyewe rero turaze ku ntego ukoze mu gisebe turaze ku ntego rero ukoze mu gisebe kiri reka nkwereke genza hari ibintu babirenze urugero reka usibinge ngo Kizito iki ngo papa we yibera mu Bubiligi ngo n'umunyamategeko reka yitwa Toto akishijwe ukabya munyacyangu aka bavuze ngo azakubita ku kanda nanjye wakubwira reka mbereke reka nsoze ijambo ryanjye nyuma mukomeze gahunda zanyu sibyo amatora ari mu Rwanda ashobora kubaho ejo bundi mu kwezi kwa karindwi oya yararangiye Nkaka ye yarangiye tukigera ku butegetsi imyaka 30 turashyize honestly urakoze cyane rwose yes abamwe mwese muvuga mubika bapfuye mubika mute iki ni cyode cyanyu igihugu kirahari ku maboko y'abanyarwanda kiri mu maboko y'abene cyo kiri mu maboko y'abanyarwanda kandi uvuga ko nta matora butegetse mwa ufashe ku ngufu mu kicuro mushaka mu gakizo mushaka oya ariko ibyo nkaka ndavuga ntabwo mubyumva kiri mu maboko y'abanyarwanda kandi abanyarwanda ni Kagame avuga ngo amaboko y'abene Kagame ari hose ntabwo apfuye
Oya kandi je nawe twumvikana ko ari we wanatangaje ko ari we mukandida none se yaba umukandida atariho reka tubaze Merari niba Kagame atarafuye Zamura Padiri Thomas cyane kufite ruswa ha Merari nibwo yaba Merari ibihumbi 500 biraboneka utubwire ku kibazo cya Kagame yarapfuye ariho Zamura Padiri Thomas atusobanurire kwanza kwiyamaza na Kagame kandi yarapfuye Dami urakoze ku mwanya wawe reka tujye ku bandi bantu urakoze Merari urantumuje Dr. Merari bari bambwiye ngo nkwemerere akantu ka ruswa kugira ngo uvuge ariko ndumva bavuga tutataje mu ka ruswa umwanya ni wawe okay murakoze ariko nagira ngo nsabe niba hariho guha umuntu ijambo munyemerere mvuge hanyuma nta umvugira modern nyuma bumva zibaza njye mubona mu bari sina ahubwo ntari kumubona ibyo nge nakuzamuye kugira ngo uvuge ariko iyo ntifuza kuvuga ntago nari kukuzamura birumvikana kagira imana so mwavuze ngo wakiriye uti itangazwa rya Kagame nk'umukandida wa FPR inkotanyi cyangwa se w'umuryango wa FPR mu matora ya 2024 mu ngirwa matora ya 2024 uko mubyita ariko harimo ijambo amatora nta kibazo munyemerere nsobanure den nyuma muyenda murambaza ibibazo nge nabyakiriye neza kuko byari biri mu byifuzo byanjye kandi twiteguye ku itariki 15 z'ukwezi kwa 7 kumutora nka perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda kugira ngo akomeze ndongera kandi nanagaruke kuri bimwe mu byagiye bivugwa muri iyi space kuko uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo abafite imyumvire igiye itandukanye habeho kungurana ibitekerezo Igihugu cy'u Rwanda kimaze imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe ubumwe bw'abanyarwanda bwongeye kubakwa hari benshi b'abanyarwanda bagiye bavutswa uburenganzira bakavukira bagakurira hanze babashije gutaha igihugu cy'u Rwanda genocide ni kimwe mu buzima igihugu cyacu cyanyuzemo mu buryo byakomerekeje imitima y'abantu yaba ari ku mpande zombi yaba ari kuwayikoze yaba ari no kuwayikorewe uyu munsi imyaka 30 nyuma ya genocide yakorewe Abatutsi irarangiye igihugu cy'u Rwanda kiri mu bihugu bizamuka ku ruhando mpuzamahanga muri sekiteri zose zitandukanye ibyo ngibyo nta wabyirengagiza kuko n'amaraporo atangazwa n'inzego zitandukanye ku isi arahari yaba za World Bank yaba imiryango mpuzamahanga myinshi ikora report buri mwaka igenda igaragaza uburyo igihugu cy'u Rwanda cyagiye gisohoka mu buzima cyabayemo kugeza uyu munsi kikaba kiri mu bihugu n'abanyamahanga benshi bishimira kuba baza gushoramo imari kubamo ibyo ni ibintu byo u Rwanda rwagezeho so kuba uyu munsi rero igihugu cy'u Rwanda kiri kuri urwego nta wabura kuvuga yuko burya baravuga ngo ukora rakosa burya udakora ikosa akora ni rimwe no kudakora kandi niryo ribiri rikomeye cyane mu buzima igihugu cy'u Rwanda cyagiye kinyuramo muri imyaka 30 mu gukora byinshi harimo no kuba kumwe bw'abanyarwanda harimo amakosa yagiye abonekamo ayo makosa niyo mpamvu hagiye hashyirwaho inama nyinshi zitandukanye yaba ari inama y'igihugu y'umushyikirano yaba umwiherero yaba ari uburyo butandukanye kugira ngo abanyarwanda bose batange ibitekerezo ibiba byagaragaye nk'amakosa bibashe kuba byakosoka uyu munsi rero mpamya neza ko urugendo igihugu cyacu kirimo ni urugendo ntagereranywa kuko mu gihe cy'imyaka 30 ishize genocide yakorewe Abatutsi ibaye igihugu cy'u Rwanda kiri mu bihugu byishimiwe so ngarutse rero ku mukandida nyirizina wa FPR Inkotanyi uyu munsi njyewe ndanabivuga u Rwanda rugira amahirwe kugira Kagame kuko byanashobokaga yuko
na ubwe nkuko yagiye abitangaza ko afite nibindi byinshi yakora yashobora no kuvuga ngo igihe kirageze nange kugira ngo stepping down nje mu bindi ariko hari byinshi cyane abanyarwanda twagiye tumugaragariza ko tukimukeneye kandi tunavuga ko dukeneye kumufasha kugira ngo igihugu cyacu kibashe kubaka abantu bakomeye bafite imbaraga nkawe bashobora kujya mu nzego zitandukanye bityo rero muri iyi myaka 5 iri imbere niyo mpamvu n'abanyarwanda igihugu cy'u Rwanda ubu ngubu gifite miliyoni zigera kuri 13 nkuko ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire riheruka ryabigaragaje abo banyarwanda benshi bishimiye ko Kagame yakomeza kubayobora uyu munsi hanze y'igihugu cy'u Rwanda hari benshi batishimiye ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi yenda na bamwe kuri space barimo so ni umwanya mwiza wo gutanga ibitekerezo kubyo FPR Inkotanyi ishobora kuba yakosora ariko suye gihe cyo kuvuga ngo uyu mwanya ngo mu Rwanda ngo ikintu tugamije ngo nukugenda ngo tukabimena ngo Kagame akavaho ngo deni nyuma ngo tugatekereza ngo uburyo ngo ubutegetsi bushobora guhabwa abandi kuko ntaho twaba tuva nta naho twaba tujya uyu munsi ibyo FPR Inkotanyi yakoze ibyo Kagame yakoze nibyo kubakiraho tugahuza umugambi tugashyira hamwe tugakomeza kuba ku umwe bw'abanyarwanda n'ubukungu bw'igihugu busugiye kandi bugera kuri bose ibyo kuba umuntu yaba ari hanze hari ibyo yakoze mu Rwanda nk'ibyo mwavugaga bya ruswa abanyereje imitungo abakoze ibyaha bya genocide ntago ari umwanya wo kujya hanze ngo uje gusebya u Rwanda uyu munsi turiho ariko hari igihe tuzaba tutakiriho igihe tuzaba tutakiriho abazaba bariho bazagaya cyangwa bazashima ibyo twakoreye u Rwanda igihe twari turiho kuko nge nemera neza yuko umuntu abaho igihe atarabaho kuko abaho mu bitekerezo by'abamubyara akanabaho igihe azaba atakiriho kuko azakomeza kubaho mu bamukomokaho uyu munsi rero byaba bibabaje niba umuntu ajya ku mbuga nkoranyambaga agasebya igihugu cy'u Rwanda agasebya iterambere u Rwanda rugezeho nkaho yatanze umusanzu kugira ngo ibitameze neza bibashe gukosoka biciye mu nzira z'ibiganiro uburyo bushoboka bwose kuko FPR Inkotanyi ngana ku musozo singana ku musozo nagira ngo mbabwire ko icyo umuntu yakora cyose duharanire kurushaho kubaka ubumwe bw'abanyarwanda naho ibyo kuvuga ngo abantu ngo bararwanira ubutegetsi baragira gute rwose nagira ngo mbabwire ko igikwiye gukenerwa gushyirwamo ingufu no kubumbatira umwe bw'abanyarwanda no kwirinda ko ikibi cyakongera kugaruka mu gihugu cyacu murakoze cyane na ubundi mukomeze mugire imana n'u Rwanda ndagutomboye kukuru umuyobozi cyangwa wageze kuba umuyobozi ubu ntago nzi inshinga bafite ariko baye umuyobozi mu mujyi wa Kigali ushinzwe iby'imyubakira niba ntibeshye urumva ntago uri umuntu usanzwe ndagira ngo nkubaze ibibazo nka bitatu cyangwa bine unyihanganire ubyandike neza winsubize wenda n'abandi baraza kubaza niba ari piri ngombwa ikibazo cya mbere ndakubaza uravuga ko hari amatora ko habaye amatora ko abaturage mwasabye ariko umwe mu bantu bimena nawe ukomeye muri FPR tari umuntu usanzwe Damien Nkaka avuze ko nta matora aba iwanyu ko ubutegetsi bwafatwe kandi bugafatwa ku ngufu abivuze uhibere wabyumvishe ibyo ubivugaho iki wowe icyo ni cya mbere icya kabiri uvuze ko tugomba kubumbatira ubumwe bw'abanyarwanda nibyo ni ibintu byiza iyo Perezida Kagame avuze ko yisha abantu ko ashobora kwica abantu ko hari abantu bamwe yambutse barahungiye muri Congo bamwe bagomba kuraswa bakaraswa bagomba gucyurwa bagacyurwa ko umuntu wase ndashonga ko yamwishe kandi ko yumva nta mbabaza bisabaho ikintu nk'icyo wowe ubona gifasha mu bumwe bw'abanyarwanda icya gatatu wabaye umuyobozi ushinzwe iby'imyubakire n'iki mu mujyi wa Kigali yurebye ibintu nkabira bikorerwa abaturage byo kubasenyera nk'ibyabaye Kangondo abagore babo bagafatwa ku ngufu n'igisirikare kugira ngo birukanwe aho ugomba kwimurwa kugira ngo batuzwe abakire si ibintu nkabira wowe ubona ari ibintu byubaka igihugu cyangwa ibintu bigisenya icya kane nicyo cya nyuma ni ikibazo cya ruswa iri mu bayobozi ndetse nawe ubwawe wayivuzwe kuko waba warafatiwe mu kibazo mu cyaha cya ruswa ese abayobozi bameze batyo barya ruswa
ntagomba ko ibyo bintu byose ari bimenyetso byerekana ko FPL naniwe igombye kurekura ubutegetsi igaha abandi bantu bakayobora. Okay, Patrick Rugaba, ndagushimiye ku bibazo umbajije kandi ndanabisubiza rwose, sibyo? Mpereye ku kibazo cya mbere, ubwo turagenda turushaho kwibukiranya. Ikibazo cya mbere warubajije ngo niba mu Rwanda haba amatora, ngo cyane ko hari uwavuze ku butegetsi bwafashwe ku ngufu. Mu mwaka w'1994 mu Rwanda twagize Jenoside yakorewe Abatutsi. Uburyo yateguwemo imyaka irenga 30, ivangura ryigishwa mu mashuri, uko Abanyarwanda mu myaka itandukanye guhera muri 59 bagiye birukanwa mu gihugu, ibyo ngibyo byo ngira ngo ntago turi bubiharireho, na amateka ntago rwose muri byo ndabizi uburyo kinabaye. Rero Jenoside yakorewe Abatutsi, abantu bamwe bagahunga kuko nyine bumva batagomba gutegekwa, ibyo birazwi. Yes. Bakomeza. Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo ihagarikwe, habayeho imbaraga, habayeho kwitanga kw'abasore n'inkumi b'Abanyarwanda, cyane bamwe bavukiye mu buhungiro, abandi bari barakuriye mu buhungiro bafite n'ibikomere, abandi n'Abanyarwanda babayeho mu gihugu cy'u Rwanda bavutswe uburenganzira muri ayo mateka yose, ku buryo icyo barwaniraga ni ikintu cyari tangible. Mpamya neza ko no gutsinda urugamba ahanini motivation yaturutse ku cyo barwaniraga, kuko yumvaga ko icyo yabuze igihe kinini we niyo atakibona akagwa ku rugamba, ariko byibura ba muri inyumba bakazakibona. Ibyo rero byarabaye, urugamba rurarangira, ndetse no mu gihe cyo gushyiraho ubutegetsi, ngira ngo murabizi ko Kagame icyo gihe ntabwo ari we wahisuba ba perezida wa Repubulika, yabaye yashyizeho umuntu azajya ayoborera inyuma. Nta kibazo, ugize amahirwe washyirwaho hanyuma bikitwa ko ugiye kuyoborerwamo, ariko burya uramutse uri umuyobozi ushyizweho ngo uyoborerwemo nawe nkaho wakoze inshingano zawe, ntabwo ari ibintu nge nashyigikira. Icyo gihe hagiyeho undi arayobora, ndetse FPL Inkotanyi mu gihe cy'imyaka itarenze 10 kuva muri 1994 kugera muri 2003 yari imaze kubaka inzego z'igihugu zari zarasenyutse, ndetse bashyiraho n'amategeko. Ariko Merari, uri kujya mu bintu bimeze nk'emerera gato yenda gusobanurire ikibazo nari ngiye no kugisoza. Ibintu nsobanurira mu by'ukuri nta mugundo ushaka kubimenya nkubwiza ukuri, ahubwo ndagira ngo usubize mu Rwanda haba amatora ntihaba amatora. Haba amatora Rugaba, haba amatora. Ntakayabeshye. Eh? Ntakayavuga ko amatora ntayaba ku butegetsi bwafashwe ku ngufu, yabeshyaga. Nagira ngo nkubwire ko mu Rwanda haba amatora. Ubutegetsi bwarafashwe, hubakwa inzego, uri kumva? Hubatswe inzego, hashyirwaho constitution, u Rwanda rudefinisa demokarasi rugomba kugenderaho. Through that democracy nibwo amatora ategurwamo, kuko nanjye nabaye umuyobozi kandi umuyobozi watowe. Ntacyo dukomeje Abanyarwanda, wenda tujye ku cya kabiri. Tujye ku cya kabiri cy'uko perezida avuga ko bisha abantu, ko kwica abantu bitamutera isoni, ko byisha abantu nk'abasendashonga kandi byatagomba kubisabira imbabazi. Ibintu nka biriya ubona wowe bibumbatira ubumwe bw'igihugu. Nagira ngo nkubwire ko ari busubize ibibazo byawe nk'uko urimo kubibaza, aracya ku ruhande bigenda bicisha ku ruhande. Umva nkubwire, ndi umunyarwanda ufite uburenganzira bwo kuvuga, ku expressing ibitekerezo byanjye, nahawe amahirwe yo gusoma, kwiga, urumva, ku buryo mfite uburenganzira bwo kwiexpressinga. So kumbwira rero ngo ntabwo ndi mu Rwanda ndi gusubiza, buretse kumbwire nshobora gusubiza ibidahuye n'ibyo ushaka kuvuga, ariko reka nsubize nk'uko Rugaba yabimbajije. Subiza ikibazo nk'uko Rugaba yambajije ibibazo by'ubwenge kandi bisobanutse. So ku kibazo cyo kuvuga ngo Kagame avuga mu ruhame yuko abantu runaka bicwa mu buzima we yisha abantu runaka ko atatewe isoni no kwica, ko n'ubu yakwisha rwose akabivuga. So nagira ngo nkubwire ko wumva nk'umukuru w'igihugu yavuze kuriya, wumva bibumbatira umwe bw'Abanyarwanda.
reka nkubwire igihu urwanda ruriho kandi ruzahora iteka ryo ariko nawe ujye ubyumva uko bivuga nawe ubwo ndumva cyarigize koko ndumva ndafiga ariko mwaretse nkasubiza ko nuko ngira ngo ntabwo ndarangiza ikibazo nge turi kuganira ntakaga nagira ngo nsabe abatabajije ibibazo wowe ujya kubaza ikibazo hari igitekerezo wari ufite wowe ku buryo ushobora gutanga ikibazo ku kibazo wabajije ariko sinzi numva niba hari undi ushobora gutanga ikibazo ku kibazo wabajije akamenya n'ibyo ashatse nange rwose nababwiye ngo babe bihanganye bampumwanya nakubajije ujya wumva zira mvugo za president Kagame zo kuvuga ko byisha abantu ko yakwica abantu ko hari abantu bisha kandi adasaba imbabazi ko byari ngombwa ko abantu runaka bicwa ujye uzumva zira mvugo nawe uzakurikire amateka y'igihugu cy'u Rwanda no nta muntu uva ngo nawe uzumva iyo uri ku rugamba iyo umuntu ari ku rugamba ari kurasana hapfa ibiti cyangwa hapfa abantu no ariko nani mera nakubaje niba zira mvugo nawe ujye uzumva ariko njewe narindi musubiza mu ncamo nababwiye ngo iyo umuntu ari ku rugamba sibyo iyo uri ku rugamba uri kurasanira igihugu no kuvuga ngo uri kurasana na adui ubu adui yagutanze yakwirakwiza ko mera atari gusubiza ko GM ihangane gatoya nawe ndaba nkumbano ihangane gatoya so no kuvuga ngo adui yagutanze yakwirakwiza ihangane gato igihangano gutomera se ndashonga yicuye muri Kenya karijya yicuye muri Afrika y'Epfo abo bose Kagame yigambye ko yabishe none se uragira ngo umva nkubwire iyo umwanzi buri yareka nkubwire umwanzi ukwanga niyo yagwa hehe ntagushobora kuvuga yagwimira ahubwo yarabishe no ntago nge numva uburyo umuntu ashobora kwicira undi mu gihugu cy'ahandi kuko nuvuga ngo niba umuntu yicuye ku gihugu cy'ahandi hari investigations zikorwa ariko kuba umuntu yaba ari muri Kenya kuba umuntu yaba ari muri Afrika y'Epfo kuba umuntu yaba ari Burayi agapfa yangaga u Rwanda ruba rugize amahirwe gupfusha umwanzi wari kugutanga nawe kakwica urumva atari amahirwe ariko Perezida Kagame we yavuze ko yabishe kandi njyewe nta mbwirwa ruhame nigeze numva arahira yuko yishe kanaka yishe kanaka ariko nagira ngo nkubwire yuko kuba ufite igihugu okay, tuyikumvisha kihari nge ntayo numvise ntiyikumvisha nta kibazo n'iminota ibiri ndashe igihe bari kuyishaka ndaje nkubaza ikindi kibazo wumvise so perezida oya wambaje reka mbanze nsubize n'ibindi bibiri birajyanye ubwo nijyaho arayigira ihangane ndacyari kuri icyo kibazo ngiye kukivaho wumvise aho perezida Kagame avuga ko umuntu wakwegera iriya nzu ya convention center yamwica wemera neza ko umuyobozi w'igihugu akwiye kwica umuntu warenze ku mategeko rega buriya nuko yenda abantu munyuzamo hano muhakabaho no kototera tujye tuvugisha kuri rugaba mu rugo uri umwana ushobora gukora mu ijisho ry'umubyeyi ninde wakora mu ijisho ry'umubyeyi buretse mbaze ikibazo umubyeyi mu rugo n'uwo kubahwa ni gute dushobora guterana runaka kuri space abantu bakihandagaza buriya perezida wa Repubulika abahagarariye igihugu iyo abantu bitora bakumva ngo mu burenganzira ngo uburenganzira bwo kuvuga umuntu akavuga ko ashaka uburenganzira bwo kwexpressinga mu buryo bwo kwataka perezida wa Repubulika akamutuka akamwandagaza ni nko kuvuga ngo mu rugo urasaba uburenganzira bwo kujya wicara ukavuga so nabi ukavuga nyoko nabi ariko perezida n'umukozi w'abaturage ntago ari umubyeyi w'abaturage perezida wa Repubulika umva perezida wa Repubulika na constitution n'abantu babi ni ibintu bibiri bikomeye ku gihugu ariko perezida wemera ko ari umukozi w'abaturage atari umubyeyi w'abaturage umva nkubwira ariko ahagarariye abaturage nihuko umva nkubwira nihuko umubyeyi wawe wakubyaye niwe provider mu rugo turavuga umukozi ahubwo we mbwira uti nk'umukozi wawe mu rugo usanze yakoze ibi nibuka mubwira arakwica cyangwa arakubwira impamvu umukozi wo mu rugo we n'uwo gutukwa mu ruhame no ariko n'uwo kubazwa inshingano so yenda ngarutse ku kibazo wari wabajije nanjye nagira ngo nkubwire ko nka Merari kubera nzi investment yagiye kuri convention center
ntagushobora kuza ngo iriya nzu uyirebe uyototera uko wishakiye nanjye mbe nshobora kuba nakureberaho ngaho nawe wamwica hari ibyo ushobora gukorera umuntu kubera ko buri igihugu igihugu kirimo izindi byose no kumwica birimo ariko kwica murabikunda rero sinzi no ariko bivugwa na perezida w'igihugu kuko ikibazo cy'ubumwe bw'abanyarwanda ko tugomba kubusigasira nakweretse ibintu bimwe bibangamira ubumwe bw'abanyarwanda harimo kuba tufite umukuru w'igihugu w'umwicanyi kandi akabivuga akabyigamba rega mubwire iyo urebe no mu mategeko y'igihugu cy'u Rwanda n'igihano cy'urupfu cyavuyemo kandi u Rwanda ruri mu bihugu bifite amategeko yubakitse kandi yubahiriza twikomereze icyo ngicyo ndumva nacyo cyakugoye so tujye njyewe ushobora gusubiza ibibazo mwambajije basenyewe ugaba ushobora gusubiza ibibazo wambajije yenda sinsubize bitewe n'uko runaka cyangwa undi ashaka ariko ndeka ngusubize bitewe n'imyumvire yanjye n'uko mbizi n'uko njyewe mbyumva and then abantu benterprete uko bo babyumva uko abaturage basenyewe yego kandi ibyo byari no mu nshingano zawe kuko warushinzwe cyane rwose mu Kigali buriya ku isi hose ikintu gifasha mu iterambere ni ukugira igenamigambi rihamye kandi umutungo dufite utiyongera ahubwo ugenda ugabanuka mu buryo buri exponentiel bitewe n'ubwiyongere bw'abaturage no umutungo w'ubutaka u Rwanda rwashyize ingufu nyinshi mu gukora ibishushanyo mbonera. Ibishushanyo mbonera bigomba kubahirizwa. Ntabwo umuntu ashobora gukora ibihabanye n'amategeko ngo yubake ibintu nta burenganzira ngo bibashe kuba bishobora gusustaininga kuko iyo yubatse ibintu nta burenganzira inzu nyinshi zubakwa zidafite ibyangombwa zitubahirije norme n'amategeko y'imyubakire akenshi nizo zirangira zihindutse inzu z'amanegeka zitwara ubuzima bw'abantu so ugendanye rero no kuvuga ngo gusenyera abaturage inzu yose yubatswe nta byangombwa yakubakwa areyini yakubakwa ejo yakubakwa uyu munsi igihe icyo ari cyo cyose inzu yubatswe nta byangombwa ubundi ibigomba kuvanwaho okay reka rero ihangane gato impamvu nabaye ndi gusa nk'ukuvangira nuko waje turi gusoza we na niba byiza uzaze hakikare tugamire nta kibazo gusenya abantu badafite bidakurikije igihe bidakurikije amategeko ndabyumva kuko ni itegeko nyine ubwo twakritika itegeko ariko wenda ryato ubwo nyine ryanashyirwa mu bikorwa noneho hari itegeko rivuga ko umuntu wavanywe mu bye nka kuriya agomba guhabwa ingurane ubonye abaturage bakangonda uburyo cy'ibimwe ingurane ubundi bagahatirwa guhabwa ingurane z'amazu atari byo bifuje atari nabyo itegeko rigena ko umuntu agomba guhabwa agaciro kangana n'umutungo we uko wabazwe yenda ngufashe nubwo abantu bafite ingurane mu mategeko byanditsemo ngo ni indishyi ikwiye kuko ingurane yo indishyi ikwiye kandi bigira n'uburyo indishyi ikwiye isobanurwamo nabyo mbwire ndabigusobanurira ihangane gato noneho kugira ngo abantu bavanwe mu hari hagakoreshwa iterabwoba rya gisirikare kugeza ubwo hagiye abasirikare mu bagore babo kubafata ku ngufu kugira ngo abantu babe traumatize bimuke hariya ku gahato ibintu nka biriya merari iyo ubibona wowe uri umuyobozi ndetse biri no mu nshingano zawe bigakorwa ubihagarikiye n'ishyaka rya FPR n'uwo Kagame muvuga ngo mushaka kwamamaza n'ubwo bamwamaza kubibwira ko nta matora aba ibintu nka biriya ubona ari ibintu bitagombye gutuma FPR iva ku butegetsi igaha abandi bantu bakayobora urakoze cyane mu by'ukuri nagira ngo nanone nisegurire ku kigendanye n'amategeko nasobanuye ko iyo umuntu agiye kwimurwa ahabwa icyo bita indishyi ikwiye indishyi ikwiye ni agaciro uburyo bw'amafaranga bahawe indishyi cyangwa uretse mbisobanure ndi kubisobanura nabyo ndabigeraho merari no njyewe I was there umva rugaba nabikozemo reka nze mbigusobanurire indishyi ikwiye
na agaciro cyangwa se ikinganya agaciro n'umutungo w'uwimurwa kandi indishyi ikwiye igomba kwemezwa n'inama njyanama. Nagira ngo ngire ngo tugiye kuri Kangondo ubundi igikorwa cyo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange nta muntu n'umwe ukibuza ko gishobora kuba, kuko iyo igikorwa cyemejwe nk'igikorwa cy'inyungu rusange nk'uko biteganywa mu itegeko ni icyo gikorwa cyagomba kuhagihariya. Ni icyo gikorwa cyagomba kuhagihariya, ni igikorwa cyishyirwa mu bikorwa by'igishushanyo mbonera nyime hari ahagenewe iki, ni hagenewe residentials high rise apartments. None kubera iki mutahaye uburenganzira abaturage babishoboye bahari ngo bahubake bakagomba kuvamo hagahabwa abandi bakire bavuye ahandi hantu? Sasa no kuvuga ngo hariya hari ubutaka buri ku buso bungana na hegitari 42 bwari butuweho n'imiryango irenga imiryango igera ku 1,200. Iyo miryango 1,200 yubakiwe inzu kugira ngo izo nzu bazihabwe nk'indishyi ikwiye agaciro k'umutungo umuntu yari afite agahabwe muri compensation in kind. Aba bantu baragenda batuzwa kuri hegitari 7, bishatse kuvuga ngo harimo national use cyangwa se uburyo buhamye bw'imikoreshereze y'umutungo w'ubutaka. Noneho kuri za hegitari 42 zari zitujweho imiryango 1,200 nazo zikazatuzwaho imiryango irenga 10,000. Mu buryo rero bw'uko inzu zari ziri hariya zari zubatse ari inzu ziri landed zubakishije ibikoresho bitaramba, ndetse murabizi ko hari hafite n'izina abantu bahaye bitewe n'imiterere yaho nta bikorwa remezo birimo, icyari gihamye nuko ba bantu bubakirwa ahantu hababereye harimo ibikorwa remezo bakajyanwamo, noneho hahandi hagashyirwa ibikorwa remezo hakubakwamo inzu ziri high rise nazo zigakozwa n'imiryango myinshi. Ahantu habereye abaturage no gufata umugore n'umugabo n'abana banga ukabashyira muri chambrete aho abana b'abahungu n'ababakobwa n'umugabo n'umugore bararana mu cyumba kimwe bari bafite inzu babamo. Umva nkubwire izo ni montage z'abantu. No, umva nkubwire nabibayemo my friend, nabibayemo nyereka imiryango yatuzuye muri studio mu cyumba kimwe. Uri mwabo bantu barenganyaga abaturage, niba mvugira kukubaza Rugaba, ntago wavuga ko babibayemo urenganura abaturage, ntago urenganura abaturage. Ntabwo jewe ndi bwemere interpretation zitajyanye n'ibiri kuri tere. Abaturage batuye Karama ka Busanza muri Kanombe wazabwira abantu bakajyayo bakaguha temuanyaje z'uburyo abantu bagiye abantu baracana mu mazu, abantu bagize gute ntibafite amazu nta mazi arimo nta kameme. Ariko waruvuze ngo nta mazi arimo, waruzi ko igice cya Busanza kiri mu bice bifite amazi menshi muri uyu mujyi wa Kigali kubera ibigega byubatsweyo. Ibyo nyine birazwi ko nyine Kigali hari ahantu hamara ukwezi hatagera amazi. Niba wenda aho hagera mu kwezi nka kangahe cyangwa mu cyumweru? Oya, hariya aho noneho harahahora rero mbikubwire. Okay, reka rero nkubaze ikibazo cya nyuma nicyo navugaga kijyanye na ruswa ari nayo nawe wavugiwemo. Abayobozi muri rya ruswa ndetse n'ibyo byose byo kwimura abaturage usanga rimwe na rimwe bizamo ruswa, ndetse hakazamo n'icyo kintu nyine cyo kwirengagiza umusonga w'abaturage. Ntitwareka kuvuga ko bivugwa ko ahantu hari ubutaka nka buriya buba bwafashwe n'abantu bakomeye, ndetse bamwe bikanavugwamo byavuzwemo na Fast Family ko nayo ibirimo mu bantu bambuye abaturage ubutaka bwabo hariya. Ibintu nk'ibiriya ntago nkawe yuri mu myanya w'ubuyobozi ukorana na sisiteme nk'iyo ngirenganya abaturage nawe urenganya abaturage, ntago ubona ko ari ibintu bigufiteho ingaruka wowe ubwawe no ku gihugu? Rugaba nanjye uze kumbabarira mubaza akabaza rwose. Inyasi buretse gato mbanisubize icyo kibazo. Rugaba, nuwo wabyaye arakunanira, ariko ntabwo igikorwa cy'uwo wabyaye wakunaniye ushobora kucyatribiwaho urugo rwose. Nshobora
kuba muri sisteme ya FPR ariko mfite inda nini mfite umururumba n'igizoruswa ndetse bamwe murabizi ko bagiye banakurikiranwa n'inkiko bakanahunga no ari ariko aha turavuga kuri wowe nyubwite bivugwa ko wafashwe wariye ruswa oya bavuga 1500 cyangwa inarenga nibyo sibyo ntabwo ari byo ntabwo ari byo kuko iyo biza kuba byo nari kuba ndimo nkurikiranwa n'inkiko cyangwa nari kuba narakatiwe n'inkiko nta nubwo yenda ibyo ngibyo mbigombaho ibisobanuro byinshi oya urabigomba kuri umuyobozi n'erari impamvu nako uyu mwanya no kuri umuyobozi urabigomba kuko ufite ugomba kukora umuyobozi yari umuyobozi naga ari umuyobozi bwa Rugaba wabaye uko biri kose Rugaba reka ngusobanurire icyo nakubwira cyo ibyo nakubwira cyo nuko umuntu ashobora kuba mu nzego ya amakosa yakora ntabwo ayo makosa akwiye kwitirirwa urwego ahubwo ayo makosa akwiye kwitirirwa wa muntu ndamutse ndi merari ndi vice mayor nkarya ruswa ntabwo ari umujyi urya ruswa yaba ari merari urya ruswa icyo gihe merari arakurikiranwa nk'umuntu utarujuje inshingano za vice mayor akajya agafata umwanya yabonye ari gukoramo yagakwiye kuba akorera abaturage akawukoresha mu nyungu ze bwite so aho rero urakoze reka nkubaza ibyo ngibyo bitazafatwa nashaka kumubaza karengane yakorewe kuri systeme ihangagenzura za kumubaza kuko nukuvuga ngo narumvise ko ejo ibintu by'umuntu kubitike bitagomba kwiterwa systeme nabyumvise yes mutazaga uri hangana suku gukurikirana no kumwanya muto ngo umuntu yumve ko umuntu runaka wakoze ikosa yarikoze mu izina rya sisteme yarikoze nk'ahubwe kuko icyo sisteme cyangwa se leta iba yamusabye cyangwa se abaturage bamutoye baba bamusabye ni ukugira ngo abakorere ari nayo mpamvu yakoze amakosa abihanirwa nk'ahubwe ku giti cye akabazo ka nyuma ko kamusa wenda nk'akantu ka ni ka parenteze cyangwa ni nk'akantu gasanzwe gusa wenda ntukakomeze cyane ariko ngize amahirwe yuko tuvuganye kuko kenshi abantu nyine mu singiza FPR duhura mudutuka mutubwira nabi mutwita interahamwe n'ibindi muzi mutwita hari umushuti wawe menya ari nawe mwafatanye no mu byaha witwa Bamporiki nawe yumvikanye kenshi yishongora ku bantu baba bagize ibyago cyane cyane abari guhohoterwa na FPR uyu munsi ari mu buroko nawe ubuze ibyakubayeho ibintu nk'ibingibi merari ubifata ute kubona abantu b'ibikoresho bya bura butegetsi mu guhungabanya abandi bantu namwe igihe kigera mukabahungira ariko nagira ngo nkubwire ko Bamporiki simuvugira kuko sindi umuvugizi we ariko nagira ngo nkubwire ko ubutegetsi ntawe bugira igikoresho no kuvuga ngo iyo nuvuga ngo turi abanyarwanda ushobora guhabwa inshingano iyo uhawe inshingano ukora inshingano iyo udakoze inshingano nk'uko bikwiye uvanwa muri wa mwanya iyo ukoze inshingano ukakora ukashyira mu nyungu zawe bwite ibyo bikurikiranwaho ariko nta muntu uba igikoresho cy'igihugu cye ahubwo umuntu aba umukozi mu gihugu cye ku mwanya runaka yahawe so ibyo waruvuze by'uko abantu batukana nagira ngo nkubwire ko bavuga ko barwanya leta y'u Rwanda nibo bafite amagambo y'ibitutsi kuko mpereye kuri bimwe nababwiye ubundi umukuru mu rugo arubahwa ariko nagira ngo nkubwire ko rwose ariko mera ihangane gato ntabwo umuntu nka Inyasi cyangwa abagutwa ngo ni abana y'Imana bita ngo ni ba perezida wo kubaza ikibazo cy'ibibazo bakwiye kwitukura ndihangana rwose ngo nurangiza uretse gatomena amaze avuga iki ngo nibarangiza birirwa aho ngaho babuze ibyo bakora batuka perezida wa repubulika
nzu buryo ayoboye igihugu cy'u Rwanda ngo noneho nanjye njye aho ngaho mbireberere ariko ngo ariko mera umuntu arimo arafite umukuru w'igihugu kubaza akantu kanyuma kukuvuzanye perezida wa Repubulika dufite perezida wa Repubulika uvuga ko ashobora kwica umuntu nta kibazo avuga ko yishe runaka nta kibazo yigeze kubwira abana b'abasore bavugwaga mu bintu by'uko ngo hari ukuntu bitagenze neza mu buryo za kontara zo kujya guhingisha b'abagronome abavuga ko ari inyana z'imbwa yumvikanye kenshi asuzugura abantu abatuka ariko nagira ngo nkubwire ko umva nkubwire uko tudashobora gufata umubyeyi wawe mu cyare tumuganira tujye mu ntuze nagira ngo nkubwire ngo nanjye nyubahira perezida no ubaha perezida wa Repubulika y'u Rwanda ihangane ndi gusoza ndi kuvuga ibyo yavuze ndavuga ibyo yavuze rugaba nagira ngo mbasabe mu byo mukora byose mujye mwubaha Rwanda n'igihugu gusoza ngewe ndashaka itegeko nshinga mwubahe perezida wa Repubulika cyakukubaza perezida mera uzambwira uko ushaka uzagire gute ariko nagira ngo mbire muzubaha igihugu muzubaha amategeko yacyo muzubaha igihugu ndacyubaha ariko mera mbarumbire batse gato patre mera umukuru wacyo mera umukuru wacyo wabuzi itandukaniro riri hagati yo kubaha no kumvira cyangwa no ndega kubaha umuntu ni ibintu urese twagakwiye kwahikiremwa umuntu kandi nanjye nkubonye usuzugura ko igihugu nanjye sinabyemera none se buriya ariko buretse gato buretse mubwire muvandi nagari inyasi ni n'undi muntu nipamu ntagari inyasi ndi kuvuga njyewe kubaha umuntu kiremwa muntu yumva ari n'ibintu decent ni ibintu civil muri civilize buri umuntu uri cultive ni utabikozeho waba urengera ariko kubaha no kumvira kuko ni ibintu bibiri bitandukanye nkeka ko wowe icyo ushaka kubwira abantu ni ukumvira no kuyoboka kandi perezida ni umukozi wa rubanda ni umukozi publique no kumutuka ntibikwiye aho yanciye mu ijambo nyine ashaka kumubaza ahubwo perezida mo utukana utagaragaza ubunyabwenge perezida nawe aratukana ariko ntibivuze ko umuntu agututse nawe umusubiza reka tubyemeranye ariko perezida uravuga kubera ko njyewe uvuze ngo perezida ni umubyeyi w'igihugu njyewe n'ababyeyi babiri gusa nta n'abandi bigeragaza mu buzima uretse gato ndabihakana pe Franchuma ndabihakana niba ubihakana urumva ntabwo turi bwemeze kandi wowe usibye umva nkubwire mu bande umuntu tugiye muri concept y'umuryango nge nakuze nzi ko bakuru bubahwa umva nkubwire kuba umukuru n'imubaha ariko kwita umubyeyi ni ikindi kintu uzanye mu brand hari platforms nyinshi u Rwanda rwashyizeho zitangirwamo ibitekerezo ariko hari amagambo kabisa adakwiye kuba yakoreshwa rwose icyo ndacyemera nanjye ko hari ibintu bidakwiye kuvuga kuba tutari kumvikana yuko umukuru yubahwa perezida ntagaricyo navuze oya urambeshye umukuru w'igihugu perezida yubahwe rwose niba tutumvikana ko perezida ari umukuru w'igihugu mukuru w'igihugu abyubahirwa kandi byo ibyo nibyo hanyuma rero ariko icyo ntari kwemeranya nawe ni ukumwita umubyeyi kuko umubyeyi ntabwo njye mfite uruhare rwo guhitamo umubyeyi ariko perezida aratorwa bivuze ko atashobora kuba umubyeyi ni umuntu ejo uzapfa akagenda tukabona undi nawe uzahita mbera umubyeyi umva nkubwire n'abakristo bavuga ngo abakuru n'abo kubahwa rwose ndabyemera ibyo perezida ni umukuru w'igihugu perezida ni umukuru w'igihugu rero mu miryango twabayemo murimo kwiharira ijambo kubaha abakuru murimo kwiharira ijambo kubaha n'ibintu ari ikibazo nashaka kubaza ntabwo mbansubije ngenzi ikibazo na inyasi abazi ikibazo inyasi yazamutse kubaza rwose mbabarira aho kabyarawe nibarize uyu muvandimwe nashaka kumubwira ko ambwira ukuntu yumva iyi concept njyewe wenda sindi mujye mu bintu yavuze kuko byinshi semeranya nabyo ariko ubwo reka turike public jije uko imyumvire ariko nta nubwo ibyo navuze ukwiye kuba wemeranya nabyo nta kibazo muvandi bitewe na understanding yanjye kandi ndanagukangurira kugira ngo nubwo utemeranywa nabyo uhindure wemeranywe nabyo oya ntabwo nkwemereye icyo tukibonere ariko iyo habaho ibiganiro
yaraho ibiganiro no kugira impamvu nemeranya nabyo habeho no guhindura stand neka impamvu nashobora kubyemeranya kubwira imeze irya sibyo ubwire Kagame afata ubutegetsi amafaranga ijana yashoboraga kumvana iwacu Kibungo akangeza ikonzo sibyo nashobora kuryamo ndabyibuka najya njya ku ishuri bampaye bampaye amafaranga ijana do poche y'amanyarwanda igihumbi Minerva ari 1800 okay ku kintu cya ekonomi nashaka kubwira ngo tugende kuri ekonomi gusa ubwo ibindi tubyihorere nimba perezida arafashe igihugu mwarimu ashobora mwarimu umubyeyi wanjye ari mwarimu akaba arashobora kunyishyurira ishuri akanjyana ku ishuri mu mafaranga yahembwe kandi aba ari umuntu wanjye wasigaye mu rugo bakarya ntagire bicwa n'inzara ubu mushahara wa mwarimu ukaba udashobora kundihira ishuri ndi muri secondaire same settings ishuri rya leta rigeze ku 90,000 akaba adashobora kunyishyurira ishuri harya uwo muperezida umaze imyaka 20 yarageze ku butegetsi ijana rishobora gutunga umuntu ku munsi ubu n'igihumbi kikaba kitamutunga kandi umushahara utariyongera harya uwo muntu uriya njye nkwiye kumushimira ko yagize gute harya simbizi hagati aho rero hakindi wavuze nshaka kugukosora ntago hano ntago ndi bwigishe ikonomi uretse gato mbabare brother ariko nagira ngo ubwire ngo niba reference ari umwarimu wa n'urugero nafashe uragira ngo ukumva icyo concept nafashe reka mubwire reba muri economy global umva fate economy y'isi umva nkubwire fate economy y'isi we extracting emi y'u Rwanda noneho urebe population u Rwanda rwari rufite urebe GDP u Rwanda rwari ruriho urebe n'uyu munsi hanyuma nurangiza ugaruke kuri ya individual icyo gihe uwo mwarimu yari afite ubumenyi ungana gute ntabwo cyumvishe n'ubu ntabwo cyumvishe wowe nimba mpemanga mon friend uretse gato nari narangiza ikibazo ugiye kumbwira ko narangiza ikibazo humaniste nta kazi ari kubona ubwo nabyo nabyo urabimbwira oya njyewe n'ubundi umbwire yuko abantu bagakwiye kuba barabujijwe kwiga za kaminuza ku buryo abantu biga kaminuza bari mbarwa si ibyo mvuze nciyemo ntararangiza nyaraka umbwire nagira ngo yewe nimba umva winjana muri micro reba economy global president of republic ashinzwe economy global ariko ni feria ari yo nimba perezida umva umbwire ari nayo imanuka ikazi kagera kuri wa muturage ariko nagira ngo umbwire ngo wa muturage nawe urushaho kubigiramo uruhare nagira ngo nujya kureba urebe ekonomi y'igihugu kurusha kureba ekonomi ya ngenzi hari ikibazo se ntacyo bintwaye ibyo byose ndabiramo kuko reka ngurugero ngewe nimba narajyaga ku ishuri baretse gatoya Minerva yanjye ikavamo baretse gatoya nkubwire Minerva yanjye ikavamo akavamo agavuga k'ubugari akavamo agavuga k'ibishyimbo akavamo itike ubu bikaba bidashobora kuboneka soma raporo za World Bank u Rwanda ruri muri growing country ndakugira ngo mutekine nashaka kukumenyesha umva nsoza arakana ubona kubwira raporo i Washington ze oh no neze ko nabonye ngo niza bavuga ko mu shuti gikiye mufite utazemera umva mbere Patrick inyasi reka nsoza mbire inyasi reka nsoze za gazi metane na nyiramugengeri zabyajwe amashanyarazi oya ntangira mukanye nimba jewe pamu reka nkubwira akantu nigeze kugukorera kuko na feelings sorry for you igiye warenganaga ejo bundi bagukura ku vice mayor ukuntu amatora yagenze ngira ngo wabonye ko bitakurikije amategeko kubera ko habayemo appointment sinzi nimara kuri iki kiganiro cyanyuze n'ukuntu waje hagati aho nawe nkubara mu bantu barenganye abashaka detaye bazabivuge ntabwo ni ukuntu yavuyeho mubaza uko amatora yagenze n'ukuntu habaye appointment nawe yaje bamusezerera mu kinyabupfura biciye kuri Twitter buriya harya biriya ni amategeko muvande nyamara mushatse mukwiye kujyamo umva
ibiki kuberako habayemo ikintu kibi cyane mujye musoma amategeko ariko mujye musoma n'amategeko ndabigarura kandi wewe n'ubundi cyambere ari uriho iregaroma kuko uribwa kwavuye mu butaka ushinjwa ruswa aranabifungiwe nibyo urabizi uburyo abaye n'ubundi buryo abaye vice mayor turabizi ni yaturufu yuko bigendera kuri papa wawe niki urabizi byabindi ntabwo tushaka kubijya muri detail ariko nubundi wabaye vice mayor utagomba kumuba kuko ntabwo wari umwere clean so burero karame mon frère nagira ngo nkubwire ko nge ndi umuntu ntuye mu gihugu cy'u Rwanda ndamutse mfite ibyaha ntabwo bibujijwe ko inzego z'umutekano inzego zigenza zinashinja ibyaha zankurikirana maze urabereka ibyo mu butaka se ushobora kujyaho ibyo mu butaka tuvugisha kuri kuko record zirahari ukuntu avuye mu kigo cy'ubutaka birazwi icyagukuye kirazwi uburyo waje kuba vice mayor nizakomporo tuvuga ni nka zazindi umva umbwire uzabimbaze twitonze mbigusobanurire nkanjye ubwanjye uburyo ntabwo nakavuye ntabwo nakavuye komera cyane anyway cyakora uri kirihahira kuko iyo uvuye umva nkubwire iyo uyu giye ku wundi mwanya ntabwo ubuvuye kuri wa wundi wari uriho kereka niba mobility utayemera reka nkubwire mu butaka wavuyemo ibyo byadugitora narangiye kubikora turabizi detaye zirahari uburyo wavejeho ndi ku buvisi meya ntabwo birimo akarengane wagombaga indi manda mon frère rwose naranakuvugiye dore ngiye mvugira abantu bose barenganye nk'uko navugiye na nkaka wenda nk'ubwo bitaka ukantuza ubu rero nawe narakuvugiye kandi Merari reka ngenzi ihangane inyasi wabuza Merari ikibazo ushaka kumubaza tukava kuri Merari kuko inyambabarire nakubangamiye oya ntangorane ni utubazo tubiri gusa Merari nkamugira inama ariko reka mbanze nkubwire uyu mwanya nagira ngo nkubwire ko ari jye ukwiye kukugira inama kuko ntabwo reka nkubwire urayingira tanga igitekerezo cyawe nta nama yawe nkeneye sibyo tanga igitekerezo niba hari ikibazo ubaza ukibaze ariko kugeza uyu munsi inama nakugira njyewe nuko wava mu nzira mbi kuko witwikira umutaka mubi ndayumvise iyo nzira ngira ndayumvise kandi ndanayigusubiza urakoze ni utubazo tubiri nihuta ntasubiza ku by'iyo nzira mbi bakubajije ku bibazo by'abari abaturage bimuwe Kangondo uvuga ko ngo bahawe ingurane uvuga ko bahawe indishyi ikwiye nagira ngo nkubaze rero hari igihe Kagame yigeze kuvuga ku bari baranze kuhava aravuga ngo abandi bo ngo bazana kateripirari ngo ikabatabatabanga ngo igaterero ngo igataba n'ibintu byabo byose ibyo nta byavuzwe nabyo bishyireho mbyumve nta byavuzwe urakoze ubwo utigeze ubyumva uze kubisubira amazi umva nkubwire inyasi s'il vous plaît umva nkubwire iyo video nyigushyiriyeho mera yuko umukuru w'igihugu akavuga ibyo ngibyo kuri Kagondo yes reka baze babigushyirireho umva nkubwire no reka nkubwire niba ugiye kuvuga ibintu utange reference ushyiraho nayo majwi amajwi ndashinya gushyira bagiye kuyashyiraho perezida Kagame kandi ubwo ntiwiruke ngo uve muri iyi space kuko ubwo muri make Merari aravuze ati Kagame avuze nk'ibyo ngibyo yaba atari umukuru inyasi ntabwo umve ya mitekerereze wowe uramenye ibyo ndi gutekereza ku buryo ngo Merari aravuze ngo uravuze uti umukuru w'igihugu ntiyavuga umva nkubwire uravuze ngo aravuze ngo ibyo navuze nabivuze ntabwo ufite kubisubiramo bakumvise ubwo ikibazo wananiwe kugisubiza kubera ko umukuru w'igihugu atigeze abivuga ko atabivuga reka nkubaze ikindi kibazo muri dosiye y'abamporiki
ntago ndumuvugizi we nabibabwiye na ntago nkubaje please nyasi uravuga ibikure stop umva ngire let's discuss ideas don't discuss people here their ideas play no please ndagusabye uraje utoroke muri space ugiye gutoroka muri space kubera ko ntago ndi buyitoroke umva rero ngo ni wayitoroke ceceka nkubaze umva nkubwire nawe banze uceceke kuko ntago nje nababwiye ngo I will not discuss people they can discussing ideas biravugwa uranyumva biravugwa ko wari muri bivugwa nande ibyo kuba inyasa bivuga afite iyo myumvire ye how come anyway uravuga ko udashaka gusubiza ikibazo cyanjye wenda waraye mu buroko mirango uravuga ko udashaka gusubiza ikibazo cyanjye ntabwo okay ntabwo nshaka kugisubiza stop urabyumva rero uyu wari watanze bampora iki muri iyo dosiye ko wagombaga kubufunzwe nawe reka ngira inama reka mvuge ku by'inzira mbi wambwiye nafashe siko bimeze wavuze ko nahisemo inzira mbi reka mbikubwire ibyo uri bubyumve se umva rero shamerari njyewe ndi umututsi ukomoka ku babyeyi bahunze muri 59 Kagame dusangiye amateka twarajyanye mu buhungiro twaryanye ubusa dupfa nabi n'ababyeyi bacu turataha aragaruka araturye wowe fashe inzira mbi hejuru y'iriya ngegera ngo ni Kagame yariye abantu rugaba uranyumvira abantu mu hostinga wowe nta kintu umva ngire mu buzima niba udashobora kuba umukuru ukaba noneho waruzi ko noneho ese icyari kigamijwe ni ugutaha mu Rwanda umva ngire icyari kigamijwe ni ugutaha mu Rwanda wowe umuntu uradushakiraho akazi ngo byumvikane ko wavuze Kagame neza ngo perezida wanjye uri zero wowe imbere ya Kagame uranavuga n'isesemi kamwica n'ubu anakumva isano uri mumuvugira isesemi yamwica wowe uzikabona nafashe inzira mbi aho navuye njyewe urahazi aho nkomoka urahazi wowe uri habi kuko ufite icyo ufana amagambo uri gukoresha ntabwo Kagame warakuriye akagutekereza nk'umuntu wowe uriya ugufata nk'ikintu cy'ikideshe kiri aho ngaho uri mu bantu uvugana perezida wanjye wowe kimeze nka Tom wowe umeze nka Rusagarasa wowe kimeze nka Mukarwigema wowe umeze nkawe ukaza hano mu bantu ukaza kurogotwa ukavuga ubusa inyasi bagukoresha musa mvuze nabiruga inyasi ihangane mucurangire video yawe Kagame avuga ko abantu bajye babayorana n'imashini bakagira yes imushyireho abone yumva icyo aricyo angane gatoya na za video nanjye nazibonye nimba ashaka kuzumva se kumbwira iyo kwa Rusaga sorry ngo Rusagara iyo kwa Sendashonga niyo kwa Karege abyigamba uyu arashaka akazi ngo ejo bongere bamuha akazi inzara iramubaga Kagame ntako yaguha yumvise ko n'inzara irimo ikwicira abana yakwishima yavuga tereka kibe gipfa ni ko ateye ntago umurezi yirukanse yagiye yagiye nakumva ko mu Rwanda naho nari muri ari he dukora ibitangaza bitakwiye gukorwa ibintu ariko ahandi za katapira zorazizi za tingatinga niko bazita rwose baka ahubwo hano murabitinya n'uwakoze amakosa muramutinya ariko ahandi baraza bakamutwariramo tingatinga ikaza igaterura inzu n'abarimo n'iki irashyira hari
kandi byubahirije amategeko yabo bashyize. Icyo nemeranya nawe, icyo ibintu byose biba bikwiye gukorwa mu buryo busobanutse, hariho n'amategeko. Ngira ngo yabyumvise, aracyahari cyangwa yagiye? Arahari, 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 arahari. Ndasa n'umubona ahangaha, ariko muri make ntimumurenganye. Ya konfamiza yavuze ko Perezida Kagame atavuga ibyo bintu, ubwo niba yumvise ko Kagame yabivuze, ubwo nawe arabyumvise ko Kagame ari fake, na ubwo ni nk'ari cyavuze, kuko ni nk'aho yari kuvuga ati Kagame avuze ibyo bintu ntago byaba ari byo, yaba yakabije, yaba yabaye ishyano. Nicyo mera aravuga, abivugiye hano, ariko ntago nkiri kumubona njyewe. Arahari, manuka hepfo, arahari rwose, arimo. Rusaga wavuye kuri mikoro di mera akaza kumenya ariyo yatinye, akaza katubwira icyo abitekereza. Reka mbeho, reka nivireho, ariko mera ari natekereza. Zamuka, zamuka, tugitekereza kuri aya magambo ya Perezida Kagame. Reka mbeho, murakoze, murakoze. Ngenzi se izindi ntiyazishyiraho nazo, wenda akazumvira rimwe noneho akaza katubwira. Yawe Ngenzi nawe yamushyiraho twa tundi. Kaza kuzimira mera ururimi rwagobwe, buriya yagobwa ururimi niko bigenda. Murimo muranyumva? Ego, urumvikana kirawo. Reka nzamureka ururimi hano ndebe nimba bivuga. Yego, betse twumva kambere hano, mbanza hano ari kuri Sendashonga, muri kumva? Ntabwo tukumva, biri kure. Okay, ntabwo muri kumva biri kure. Ni gahoro cyane. Nta kintu kimwe mwumvijemo? Ntabwo twabyumvise. Wow. N'ubu ngubu? Aho niho. Nga mwabyumvise cyangwa biri kuvugira kure n'ubundi? Biri kure. Patrick abishyireho ko ari biriho. Nanditse kuri ka speaker. Binyohereze muri message. Binyohereze Patrick. Reka nkubwire n'umunota rero, ndaje nguhe video, ndaje mbiguye muri message nkubwire n'umunota uheraho playinga. Sibyo? Yep. Reka nongeye musubize Mark ngaka ka shebuja avuga ibyo gusenyera abaturage ko ari yo domaine ye, wenda yongera kumva neza. Yagiye. Yerutse. Mubyukuri niba mwajyaga mubigereranya ibintu bimwe bikorwa hano cyangwa n'ibikorwa n'ahandi, mumbwiye uti nta hantu ndabyumva ku isi ko bagira batya bagasenyera umuntu. Niyo hari impamvu aho nakumva ko mu Rwanda dukora ibitangaza bidakwiye gukorwa ibintu bibi, ariko ahandi za katapira urazizi, za tingatinga uko bazita rwose, ahubwo hano murabitinya. N'uwakoze amakosa muramutinya, ariko ahandi baraza bakamutwariramo. Tingatinga ikaza igaterura inzu n'abarimo n'iki, igashyira hariya, kandi byubahirije amategeko yabo bashyize. Ngo Perezida ni jambazi, ni jambazi. Aho handi ariko ni hehe? Aho handi ni mu kihe gihugu yavugaga? Ni muri Congo? Nta muntu wa mu Bugande? Ni mu gihugu cyo mu mutwe. Wowe waguma se George we? Mu gihugu cyo mu mutwe. Yirutse, yirutse neza, yasava no Burundi kugira ngo mujye murashaka kumucisha umutwe? Ari wowe wahaguma. N'ubundi yashukana. Bagende batorera aha, ahubwo je umuntu nemera umva umva Patrick ndemera nkaka ntabwo rwose abisabira imbabazi, aravuga ati ni umudiktateri, ibyo akora byose nta n'amatora abaho, murashaka ubihuze n'ibintu bese gatoya. Ariko Inyasi arabivuze, nubwo ubihuje na Inyasi, nibyo nange ngiye kuvuga, ubivuze na Inyasi. FPR irimo ibice bibiri,
ubivuze nka Inyasi. Inyasi buriya biravuze niko kuraho ubwo nyine. None sahize ngo nyine nkaka nkaka na Merari ni bamwe. Urakora aho nako nemo gashukanye. Hari moto nyitarishya n'izindi. Ntagari bamwe. Mubivuze neza. Ntagari bamwe kubeshya ni bibi. Nka ariko nkaka we njye ni wa wundi utazi n'ikinyarwanda buraho sinzi ba. Nuzo yavuze ko ari moto nyitarishya n'izindi. Agataho rero rugaba. Nubwo nyine uriya mugabo araducitse nta kundi sinzi hari ibintu byongikare yavuze nashatse kuinterivona ako tubigareye byaba bisubije ikiganiro ubisi reka tubyibara ariko byongi nayo yantuburiye mbabare mbivuge gutya reka tuzaganire ahubwo utu tuntu watumaye tumpereze utwo gapininge utwo tuntu tumpininge reka ngwe nakakarigeye reka ngwe nakakarigeye noneho yes wambwiye kuri mirongo umunota wa gatanu n'amasegonda ariko reka mbibutsa akantu gatanu mirongo itanu patri reka mbibutsa akantu kavugaho Kagame ari jambazi sinzi abantu niba bumva igiswera n'umuntu bita jambazi kweri hari igihe aherutse kujya mu biturage niba ari igitarama umuntu amubaza ikibazo cy'inzu cy'ubutaka bw'iwabo batwaye umwana amubwira ati bwatwawe n'umuntu mufite icyo mupfana witwa Mutangana ndanamuzi niba bamwe Kagame byamuriye mu mutwe cyane biramurya biramura ara nijoro aho yari ari baragenda batekinika dosiye na bakazura na bande ewana mu gitondo baba barakuziye nicyo kibazo Kagame yahereyeho kugira ngo agikure mu nzira agiha Kazura bwa mbere Kazura ntabwo yashobora kugisobanura neza nk'umuntu w'umutekinisiye uzi ibintu by'ubutaka unashobora no kumva neza n'amategeko Kazura avuga ngo rero ngo afande ngo twagikurikiranye ngo ni ikibazo ngo umuntu ngo mitungo ye yabo ngo yari muri abandoned property ngo bajya kumuha imitungo ngo bashatse no kumuha amafaranga ngo arayanga ngo urwo rubanza rurarangiye Kagame araruca rurangiza kuko ibyo byari ibye ubwo butaka ni waba utwaye biciye muri Mutangana ni nk'ibyo bya Kangondo nari mu bajingu bitumye yiruka nkangaha Kagame avuga ngo babashyire muri katapira ibatabetabe n'amazu yabo nuko hari ahantu naho arahe niwe uhashaka biciye muri Denis Karera niwe wahashakaga yavuze rero ngo abandi ngo muratinya mutinya gukora ibi ni nk'avuze ati icyo ari cyo cyose mugikore ari uwo mufunga ari uwo mwica ari uwo mugira muto ariko ndashaka aho hantu ati ene kosti ni uko haba arahe so nk'ibi rero byaba Merari baza hano kudutinza no gushaka kuzana ibiganiro no kubirana no ntacyo Merari bitumye byibuze agenda nawe adasezeye reka nshyire aka kantu ka Sendashonga kugira ngo mu kanya dusoze ikiganiro kuko njye burakeye aho ndi Yeah. Actually, Sendashonga died because he had crossed the line. I have very little to say about that, but I am also not apologetic about it. Birahagije byose yabivuze ibyo ntabwo mbisabira imbabazi ngo nta bintu byinshi tujye kuvomka nta mbabazi mbisabira nako kandi bareka karigeraho nabonye wahera ku munota wa gatatu na mirongo ine na kane urebe naho urahita ubibona ibintu by'iwacu ni ibibazo bikomeye perezida agatsindwa n'imana nta yewe umunota wa gatatu n'amasegonda mirongo ine n'ane ngira ngo ibi byo noneho biteye isoni yabivugiye mu bapasiteri Tayisire amaze kuvuga pe mu masengesho umunota wa gatatu n'amasegonda angahe mirongo ine n'ane aho kamere maho hafi gato ariko nkabona n'abantu bacu bamwe ba oya ntabwo ari twe twabikoze bahakana nibyo ntabwo arimo wabiko njya gusoma ibyanditswe na Prime Minister nari mvuze narebaga n'ibindi biriho bivugwa nari ndaho mbwira abantu
bacu muri leta n'abandi nari abagaba bisubiza nge nta nubwo nigeze mbisubiza cyangwa mbivugaho ubu ni bwo bwa mbere ariko nkabona n'abantu bacu bamwe ba oya ntabwo ari twe ntabwo ari twe twabikoze bahakana nibyo ntabwo arimo wabikoze ariko ubugiye ikibazo cyanjye ahubwo mwari mukwiye kuba mubikora ahubwo ntabwo njye nta politeness mfite kuri ibyo ngibyo nta diplomasi ahubwo ikitangaza ni ukuba mutabikora kuba abantu bashobora kugambana kagambanira igihugu cyabagize icyo baje kwiratisha bari cyo ntabwo nkomeza kuko mutari kureba video ngo murebe agasuzugura avuga nshuti n'umugabo Merari yari yaje kubikora Merari yari yaje hano kubikora agasuzugura bivugana murebye mu maso bikomeye kuruta amajwi urumva rugaba ntugire ngo ni ukwica gusa no kuba turi muri space tunenga ibintu by'imitegekere mibi nabo Kagame nk'aba ba Merari n'ababagaya kuki batabikora kuki bataza kudutuka kuki bataza kudutesha umutwe urumva Merari rero yari yaje kubikora ni nk'ibyo byose ni bimwe nk'ibyo uze kubidusharinga natwe kugira ngo ibyo tubibike Rugaba utarasoza wa makanye gatoye nyabone. Gavi umunota umwe God first umunota umwe Kapere umunota umwe tugiye gusoza. Ako ari ijambo ryanjye wanyimye brother. Nagiye uzwo nige mvuga. Genzi wavuze wavuga cyane reka. Babarenga. Akarengane naho kataba ni mari. Nzagutumira umutumirwa. Gavi umunota umwe God first nawe. Rugaba urakoze cyane kuba umunota umwe umwe ya umpaye umunota umwe urakoze cyane pe ngewe ikintu navuga buriya naje gusanga nsanga ikibazo urebye wenda cy'abantu batumva ubutegetsi bw'u Rwanda ahantu kiri ntabwo ikibazo banenga ngo bagire n'ibyo bashima ahubwo bashiramo umuronko usa naho ubatandukanya burundu ibyo mbivuze mpereye yuko iyo unenga ukanenga buri kimwe cyose ndababaye kuba Rusagara agiye ariko urarabizi impamvu ahise agenda gusa iyo umurongo navugaga bakora ikintu cyo kunenga bagashyiramo no gutukana bagashyiramo ikintu cyatuma rwose ubutegetsi cyangwa se inzego zibishinzwe zishobora kubakurikirana ikintu navuga ni nko kwisubira amayira ariko mu by'ukuri iyo ndebye wenda niba hari ibintu baba bikeneye nko gukosorwa nk'ibyo wenda muvuga biba bitagenda neza byakabaye bihabwa umuronko abantu bakavuga bati ibi bintu ntago biri kugenda neza ibyagenze neza ni ibi ngibi umuntu uwo ari we wese uri muri iyo nzira nibaza ko umuntu wese yamukurikira ariko nawe uribaza ubwiwe n'umuntu nka wenda Inyasaragi ariko hari ijambo yavuze ati Kagame twararuhanye twagize dute ariko igitangaje yaraje araturya bo yewe nese ko ariko kuri urajya mu bigende bite ariko nyine icyo biba bisobanuye uvuga ngo hari expectations yari afite cyangwa se niba abandi bari bavuga ariko kumva nyine icyo gihe hazamo conflit d'intérêt so sinibaza ko rero perezida w'igihugu aba agira conflit d'intérêt hamwe n'umuturage hamwe n'abantu basanzwe kandi agomba kureberera inyungu rusange z'abaturage bo nkaba numva yuko wenda hari ibintu munenga cyangwa mushobora kunenga ni byinshi ariko niba munanenga mwumva ibintu biba bikeneye gukosorwa mba numva yuko byaba byiza mugiye muvuga ibyiza mukanavuga n'ibibi asigaye urakoze umwanya waturangiranye God first murakoze ntekereza yuko wenda umunota bari mutoya ni muto kuko igihe cyatushiranye ntagiye dufite we hari ikintu kimwe nashaka kuvuga nkatanga igitekerezo cyanjye ubundi nanjye uwo munota nkawubahiriza nkimanukira
so biba bibabaje kubona dushobora guterana hanga tukavuga ibibi gusa ku gihugu kandi dushaka kugaragaza yuko dushaka kuzagirira neza ariko twahaye ijambo abantu hano bagiye bavuga ibyiza rwose nka Merari yavuze umwanya munini cyane kandi yavuga ibyiza gusa aho ngaho icyo nshaka kuvuga ni iki niba koko muvuga ko muri opposition igamije kugira neza uretse gato ushaka ibyiza bivuye mu kanwa ka Rugaba kangenzi cyangwa ushaka ko mu biganiro dukora duha abantu bose ijambo baba bavuga ibyiza n'abavuga ibitagenda ngenzi neza yuko mu bumenyi bwanjye mfite wenda butari bwinshi ku bwawe cyangwa bumpagije ngiye wasanga ndabwinshi ntabyo ntago nzi neza yuko opposition nziza iba igaragaza bimwe mu mirongo bashobora turaganira nk'abantu nyarwanda muvande nigeze kuba bishya ijambo it's fine reka ngira ikintu kimwe mvugaho hari ibintu byakunze kugarukwaho kuba nka murenzi agaragaza yuko ngo hari imiyoboro myiza ngo uburyo ngo gukoramo politike ariko akarangiza avuga yuko ngo ashaka kugumura ngo 5% by'abanyarwanda ndagira ngo mubwire ko rwose ibyo byo byaba ari inzozi kubera yuko hari umuntu umwe wazamutse aha bita Friday ubije byumvikana neza iyo ubutegetsi butubaha amategeko buhohotera abaturage kwigomeka ko abaturage bari uburenganzira bwabo wareka ngiye icyo nshaka kuvuga ibyo nibyo yasomye mu bitabo wenda afite n'icyizere bimuha yumva yuko ariyo turufa azakoresha ariko ngiye icyo nshatse kuvuga kuri ibyo ntabwo ushobora kumenya ibyiza by'u Rwanda cyangwa icyiza abanyarwanda babona mu bayobozi babayoboye utari imbere mu gihugu kandi ntekereza ko kuvuga ngo abanyarwanda bari hanze y'igihugu mbese nta gaciro bafite ku bwabo no si cyo ngishatse kuvuga ndagira ngo ngiye mvuge ku mpande zombi ishatse kuvugaho ni izi ngizi wavuze ngo n'utandaraza uratanyuka itonde murenzi kugira ngo tuze kubona uburyo dukoresha igihe neza ndashaka kukubwira ngo intara ya gatandatu iriho ariko ikivuze kuba iriho ndagira nkubwire ngo kuba udashobora kugenda ngo witabire iyo Rwanda Day wicare mu bandi ba diaspora utange ibitekerezo byawe no kubera kuzi neza ko sometimes abenshi muri imbere y'umuntu adashobora gutanga ibitekerezo byanyu ahubwo mwebwe mwumva yuko ngo ikigamijwe ngo ni ugusenya ubutegetsi buri buretse gato genda gake ahanga tukumvishe video aho umuntu yigamba kujya kwica abanyarwanda ndagusubiza hano muhaye mu hostinzi Inyasi ari hano hasi Inyasi aba muri RNC ifatikanyije na FNL na FRN na umutwe wa politiki wa bibiza kuvuga ibintu FLN buretse gakeya muzi ibintu FLN yakoze muri Nyungu burisha abanyarwanda buretse gato ntabyo tuzi ndashaka wanyereka bikimara kuba nka article y'igihe yanditse ko muri Nyungu habaye igitero tukayisoma bikiba tureke ibyabaye mu rubanza n'icyo ko wenda dushaka kuba bikiba ahubwo wowe nibuta udashobora kubona waba ufite ikibazo kandi dufite umwanya reka mbanze n'igipuresingi igitekerezo cyanjye deni ndaguhereza iyaritikire isoma ntabwo ugomba kujya oya yizane hano nutabona iritikire n'ahantu bivugwa kuko ibintu byigeze bivugwa twabyumvije mu rubanza ariko bikiba aha namwe byigeze bica niba ntabwo byabaye ntabwo byabaye njyewe umva ngenzi wowe wareka nkatanga igitekerezo cyanjye niba igitekerezo cyawe se nyine gipfuye uri kuroga abantu hano ibimvuga ntabwo byanyuze ntabwo ari ibigo bisabwa kugira ngo binyure mu kinyamakuru nk'igihe nta nubwo ari ibisabwa kugira ngo binyure mu sikia mbwira ukuntu igihugu giterwa nakusikia baba mbwira ukuntu igihugu giterwa kikabamo ibitero
ntihagire radio ibivuga ntihagire ikinyamakuru kibyandika ubahehe ubahehe kugira ngo ntumve ko hari nta radio yabivuze ubahehe kugira ngo uve umva reka banze kubwire umva ngenzi njyewe ntago ndi wa muntu ushobora gucecekesha kugira ngo ubeshye abantu bari kukumva hano hasi uwo bita nahimana inyasi inyasi uri kuzamuka avuga kuba yarahunze muri 56 ntibiba mu burenganzira bwo kugira n'abanyarwanda kandi kindi reka nsubize rugaba uti perezida kucyo ashobora kuvuga yuko yagirira nabi abantu hano ngewe ndagira ngo mbabwire ngo umuntu wese uri hano ntago abarizwa muri FPR hano mu Rwanda hari ubwisanzure bw'imitwe ya politiki hari imitwe ya politiki 11 ku muntu wese ujuje ibisabwa bamuhereza urubuga agakoreramo politike ye ariko uraza na politike y'ingengabitekerezo idusubiza mu bihe bibi twanyuzemo ntago iyo ngiyizakora waba witwaje yuko wabanye na perezida muri 56 ibyo ngibyo azi aho u Rwanda rwavuye azi naho ari kurujyana gusubira musiro gaza gitore nta gitekerezo kirimo uravuga kuvanga ibintu uravuga ibyo utazi uravuga ko ARNC ifatanya na FLN tushobora kutwereka hamwe handitse ko ARNC igeze ikorana byuze na communique kamwe na FLN donc uravuga ibintu utazi gusa bikuri mu mutwe bya propaganda donc ibyo ntago ari ibitekerezo mbabarije Kapere umwanya ni wawe 2 na umunota umwe preto kamem ni ugiye gukora propaganda ugishyiramo akantu kubwenge murakoze cyane icyo nge navuga ndavuga ngira ngo ku bintu nka 2-3 ariko ndakoresha igihe neza ikimbabaje nuko Rusagara agiye ntamushimiye kuko yaragiye kundaza nabi Rusagara arahari all regards kuri we kabisa much respect umpani y'umuntu kuko yari yatuzengereje ahangaha batubwira ibintu bitari umbwira n'indi team PK irahangaha ko ngendi mu Rwanda ariko izina ryanjye si Kapere nta n'uzamenya aho ndi ariko icyo mbabwiye cyo guys mureke kwirengagiza ukuri uko tubayeho murakuzi zara dufite murayizi amafaranga yabuze murayazi ibyo byo kuvuga sinzi ukuntu uvuze ngo muri Rwanda Day se Kagame yarabonetse ntago yari yarwaye isereri kubita hasi ntago yaje ku munota wa nyuma nise ubwo urashaka kutubwira iki ngo mwe mureke gutsimbarara urumva ikindi se ko tugiye noneho kuri topic y'umunsi ejo nejo bundi nananirwa kwiyamamaza ko muvuga ngo mwamutoye ngo yagize gute nananirwa kwiyamamaza kikubita hasi nananirwa kujya kuri stage nananirwa gutanga speech reba umunsi w'abagore yaje iminota ingahe arahagarara iminota 5 ahita asohoka byari bibaze ariko mureke dushyira ibintu hamwe mureke kuza mutsimbarara muvuga ibyahe n'ibyahe ntago ariko politiki igomba gukorwa we barakubwiye ngo tugiye kuba team PK ngo tuzagenda duhangane na bari abantu ariko se ufite iyihe package uzanye iza guhangana uretse kuri gufungira ku bintu bimwe bagupakiyemo nta kuruzi ntaki urimo urateshwa ntago ariko tugomba kubaho mwebwe timu pike rwose ndababwiye mbabwije ukuri ntago munzi ntimuzanamenya ndahari mba ndi muri feruje zo mu giporoso hariya rwose nta iriya Sofie fotora inshuro 300 ku munsi ndahari nta naho nzajya icyo ngiye nagira ngo mbabwire ni kimwe nuko rwose aya matora ntazaba ndabivuze nimushika mwese mu byandike ntazaba nkurikije ubuzima ndi kubona kuri iyi uribeshya cyane kuko ibyo ni ibitekerezo bya bigushuka yewe reka mbikubwire byandike rwose nushaka umfollowing nzabipostinga Kapere ndagufollowinga ngakurakoze cyane reka dusubire sawa murakoze ijoro ryiza abantu bafrongi Kapere kugira ngo azatubwire ko n'amatora atabaye nanjye nabikoze murakoze ijoro ryiza rwose ariko rwose hari ukuntu umugereho mukansetsa ariko ibintu avugira waniganye jambo koko ngenzi amasegonda 30 nanjye yampe ariko jojo we wantuburiye ntibongere kuguha ijambo
wambeshe. Ngaho bayaguha yanjye. Yes, anyways, ofete ntago ndivuga ibintu byinshi. Njyewe ofete naje ntinze, ntago nzi ibyo mwaganiriye, we ndasanga n'umuntu wabivuzeho mbere, ofete kandi hajyazamo n'ibintu biturangaza tujya ku ruhande. Topic wakoze hano uvuga ngo itangazo rya Kagame nk'umukandida, navuga ko njyewe nta nkuko nkeka ko ari nayo murongo mwafashe simbizi, ariko ni ibintu biri obvious by'uko n'ubundi nta wundi muntu wari uhari, kandi nta n'undi bashoboramandi magambo nta tangazwa ryabaye nibyo nise kwikinisha no kubona akoresheje imvugo nyandagazi ubwabo byabangamiye bihangane. Ariko nabuze ikindi kinyarwanda nakoresha kigaragaza abantu bajya kureba mace yarangiye bamugani, kandi barangiye bagapretanda kitabaye, bakigira nkaho nta kintu cyabaye, kandi babizi neza ko ntacyo bari buhindure. Ibi rero ni ibintu rimwe na rimwe tuba dukwiye kureba muri angle yo kwiga, nicyo kintu nkunda gutsimbararaho, cy'uko ibintu bibereho kugira ngo bitwigishe bidufungure. Rimwe na rimwe abantu usanga badashaka kureba ibintu mu maso, nakibutsa abantu ko Kagame kuva kera yamenye abeshya abantu ko adakunda ubutegetsi, adashaka no kuyobora, ari ibintu bimugwiririra, ari ibintu bamufosinga gukora. Ariko tukibagirwa ibintu bikomeye agiye akora bigaragaza kuko ahubwo adafite ubutegetsi nta mahoro yaba afite, ngira ngo abakurikiranye ibintu by'ishyaka ryabo kuva 1992 bashyizeho itegeko rivuga ko nta musirikare ugomba gukora politiki, bakura abasirikare muri politiki, bavuga ko umusirikare avuye muri politiki agomba mbega kuba umusirikare gusa akareka kwivanga muri politiki. 1997 rero Kagame yaje gukora kudeta cyangwa iki, ubwo yigize nayo Bizimungu mu ishyaka akaribera chairman, kandi ari n'umusirikare na minisitiri w'ingabo, akaba yari minisitiri w'ingabo akaba vice perezida akaba ahita abana chairman. Bizimungu ahinduka igishushungwe cyangwa ikintu kidafite icyo kimaze, ngira ngo abashaka kuvuga ko Kagame nta butegetsi akunda bazatubwira undi muntu wabaye vice perezida, kuko yabaye vice perezida bitari biri no mu masezerano ya Rusha, nicyo nange vuga mwanya yawishyiriyeho nta hantu wateganywa, bitari biri no muri constitution, ariko kuko ariwe agomba kuba perezida kandi agomba gukurikirana ibintu byose kugira ngo murabyumva. Amaze kuba perezida wa mwanya w'isuba disappear, wayisubirirwa irengero, tumara imyaka itatu tudafite vice perezida, mpaka 2003 agiyeho noneho nka perezida utowe n'abaturage. Ndi kubivuga muri context yemewe y'amategeko, ndabizi bamwe muravuga ko atatowe, ariko nanjye niko mbyemera, ariko reka tuvuge ko yatowe. Ubwo rero icyo gihe abantu bamwe baba pro FPR batubwiraga cyangwa babwiriraga abantu ko iyi shyaka riri gusera bitandukanye na MLND, ko Kagame rwose ari umuntu nyuma y'igihe nikigera azagenda, bashyizeho manda izarangira ebyiri z'imyaka irindwi tuvuye muri transition. Ubu ariko hari ikindi kintu havuze cy'ukuntu transition yagiye ikomeza yigizwayo, kuko ubundi transition yagomba kumara imyaka 1996 agomba kurangira, barayisukuma irindwi igera 2003 tukiri mu butegetsi bw'inzibacyuho. Rero manda yarayikoze, kandi ababyibuka neza nibwo ko kera icyo gihe umuntu nkanjye cyangwa n'undi yashobora kuva mu hano akajya mu Rwanda pe. 2010 niho byatangiye guhinduka, aho bakayomba bavuye mu Rwanda niho ibintu ubona haje n'ikindi kintu gikomeye, ku buryo politiki yahinduye umuvuno kuruta uko yari imeze akandagiye. 2015 twikorera inkangara turamufosinganya kubaha ngo yongere yamamaze ko ntawundi mutegetsi wabona, ariko hagati aho yabeshya abantu ko atasa nk'umuntu uzafata ubundi butegetsi. Icyo kibazo bakibaje muri 2010 ajya kwiyamamaza manda ya kabiri, aravuga ati njye nkeneye kujya kwiyandikira ibitabo, nkeneye kuritayaringa, nkeneye kugenda nkiragirira inka nkibera mu muryango, nta nyine zasavuye mu gihugu cyanjye mu bundi buryo. Abantu ako kanya gatera abantu bamwe b'abapro
barakomeza baramushogosha bavuga ati azagenda ariko umuntu wa mbere wahitanwe na Bugegera muramwibuka n'ubu ntaragaruka n'uyu Karugarama Tarcisse yihaye kuvuga ati tuzakurikiza itegeko nk'uko ryanditse umusaza bamwereka bamufora ibishanga bamuga ntabwo ndifata ya araje itegeko ati ngiye ntabwo byariho noneho hari umuntu wasekeje 2015 avuga ati no ni abantu ari kubifosinga ntahagaza ntahagaze iyamamaza ni ukugira ngo nyine hazemo kandi abona ko manda bagiye kuzigabanya zibiti imyaka 5 habura amezi 2 ngo amatora abe biramwarabibonye uko konstitusiyo yahindutse akajya ku butegetsi kuruta kongera kwiyamamariza imyaka 7 noneho akavuga ngo mbere y'ukuntu bayigize sipesiyare ngo ni inyongezo bamuhaye kuko ari binatarangije kuko byanditse muri konstitusiyo ko ari imyaka 7 uriho wemerewe kwiyamamaza ariko nirangira aribwo tuzatangira kubara rimwe noneho kabiri akaba asigaje manda ebyiri badukubita icyo kimwe bamwe baracyemeye kiraje kigeze aha ngaha none n'ubu ngubu ariyamamaza impamvu rero ntanze iyo kronoloji ntanze iyo timeline kujya nibutsa abantu ko n'ubu ngubu dushobora kuba dufite abantu bavuga ati ntakundi wenda ntaga kunyutse ariko nayo babwiye ko ari ukutubira Kagame ari hano kugira ngo atuyobore kugeza apfuye kuko niyo mahoro afite igihe cyose atari kutuyobora ahagomba kugera hazi kuko hagiye abandi bita ba Tayloro hagiye abandi ndetse urebye n'ibyabaye kuri perezida uyu nguyu wapfuye n'ubundi wo muri Angola asimbuwe n'uyu Lorenzo ari nawe umushyizeho ni ibigaragaza ko nta wundi muntu yakwizera ikintu cy'ikinya nkunda ibintu byo kuvugisha ukuri ntabwo nkunda kubeshya cyane nabeshya nzaba nibeshya nakwibeshya ariko sinabeshya nagira ngo nkangure rero abantu bari aha ngaha kuko mba mbona sipesi irimo abantu benshi bakaba ko ari umuntu hano yaje kumva ariko nagira mbwira abantu ko Kagame ibyo abeshya abantu ko adashaka ubutegetsi ari ukutubeshya muri iki cyumweru nabwo yari yakubise igihe hanze ngira ngo mwarakibonye no mu gihe cyasohotse muri Rafigaro kivuga ko ataziyamamaza kuko no ntabwo ari yabivuze gutyo ko yavuze asa nk'uca amarenga ko asa nk'ubona atazanagerayo igihe cy'amatora ati tuzabireba ariko yibagirwa ko yari yabivuze ejo bundi muri umwaka ushize muri Jeune Afrique avuga ko aziyamamaza kenshi ndagira ngo rero mbare abantu amapfa n'amatsiko bagomba kumenya uko Kagame atekereza bakamenya icyo bivuze bakamenya n'uburenganzira natwe dufite hari ama hari heza yatanze ntuza uyu wahoze avuga uyu wagiye ta gisambo avuga ibintu by'ukuntu perezida ari umubyeyi iyo ntago ari byo abantu bakompara perezida n'umubyeyi ntago ari byo perezida aratoranywa perezida aratorwa perezida yakosa umubyeyi wawe niyo yakosa guma ari umubyeyi wawe a perezida yakosheje bamukuraho se cyangwa bamushyira ku ruhande igihe cyose mu Rwanda tutagifite ikintu cya balance ikintu cy'umuntu cy'ahantu perezida ashobora kubarizwa ibyo adakoze neza igihe perezida ari we wica agakiza nk'ubu abakono yarafunze nta n'umuntu numva bavugira ariko shaka rugaka kuki muri abantu kuki nta n'umuntu uvugira agatabazi buretse gato ahubwo buri gihe muramvuga ngo ndabivuga hari umuntu hano buri gihe uzana uhora posting ibintu byo gutabariza uriya mutware w'abakono yitwa Kazoza ahubwo naravuze nti umugani umuntu uko ahora ataka ntituvuge umutipe rega njya nshira abantu umugani nkabwira ngo akarengane ni nk'imvura imvura iyo iguye igwa mu butaka butayishaka purito igwa mu butaka buyikeneye kuko igihe cyari kigeze ngo igwe ariko yagize ikagenda ikagwa no mu kivu no mu nyanja no mu ki kubera ko ntabwo iri burobanura n'akarengane rero ni kamwe nimba urenganya Victoire umva bizagera n'uwawe umurengana ni ibintu byoroshye ibyo ngibyo ntabwo iyo umuntu arenganya abantu uramenyera yamara kumenyera nawe ukakurenganya kuko niyo mpamvu ikintu cyo kutagira principe ikintu cyo kutagira principe abantu bakabaho cyangwa principe yabo ikaba ishingiye ku bintu wenda tuvuge materiyeri se cyangwa ubwoko cyangwa akarere cyangwa ubwoba icyo gihe nyine ihinduka bitewe n'icyo gihe ariko akarengane yari akarengane bakarenganya abo mutari kumwe ukicecekera
ejo niwe bazarengana kuko umuntu urenganya waramenyera kuko rega mu karengane harimo uburyohe atansiyo sha harimo uburyohe niho mu gucumura no gucumura icyaha kiraryoha nta muntu ukora icyaha kibishye icyaha kiraryoha burya kuko ari ikintu kigeza ku muntu ariko niyo hazaho niyo mpamvu hazamo ikintu cyo kuvuga ngo igihano nimba ukoze icyaha kikwiye kuzana n'iyo nubwo biryoha kandi nubwo bitanga inyungu nubwo bitanga umunyenga nubwo biburabura uko wabyumva kose ariko hari na konsekansi zabyo nubwo atinya ingaruka zabyo kuko biramutse ari ibintu bibi n'ubundi ntawabikora uraganira neza uraganira ariko njye bunkereyeho yewe wowe ukabyara we niyo mpamvu iyo muze mujya mwirinda byo wambuga nta mugani ukicoceka mujye mumbabarira ariko nsoza njyewe nashaka kwibwira abavandimwe bari ahangaha bakiri ku nkota njyewe sinjya ncika intege hari abantu bamaze gukara bavuga ati abantu bamubwira iki kandi ndamushimira ko nabo bahana ijambo abantu bakazamuka tunabazi nk'uyu nguyu papi uze kumuha numva icyo avuga ko awuzanye iki kigarasha hariya nanditse ntago bikunda icyo nashaka kuvuga ni uko nashaka gukangura aba bantu bari aha Kagame ni umunyagitugu ukunze ubutegetsi kuruta ikintu cyose kibaho n'umwana we yamutanga n'iki nta kintu atakora kugira ngo agume kuri buriya butegetsi ibintu abeshya abantu rero by'uko bimutungura bimugwiririra tumufosinga turi bandetse shamba ufite izihe ngufu zo kumuha ubutegetsi mukanguke rero njyewe nagira ngo mbabwire ngo natanze urugero ku bintu by'ubutunzi ariko hari n'ibindi byinshi nimba uta umwanya wawe w'imyaka 15 igacya 20 ukava mu ishuri udashobora kubona akazi cyangwa nawe ubwawe utakiha akazi kuko nyambwira abantu ni wize jeniyora yesi ubwawe ufite kampani ikora amamodoka wenda n'urugero cyangwa isuku wakiha akazi wibwiza ukuri ntiwibeshye wowe uramutse ufite ikinyamakuru uri umushoramari wakiha akazi ko kwandika inkuru muri icyo kinyamakuru mu cyongereza mu gifaransa nimba utakiha nawe ubwawe akazi imyaka 20 umaze ku ishuri wayimaze mu kuri hari umuntu uvuga ngo wenda ari umuswa ariko barabeshya ishuri yego ntabwo abantu bose bigamo ari abahanga ariko hari minimamu ukwiye gukuramo nutabona n'akazi byibuze ubure ekipe ku buryo noneho ndava muri iki gihugu ngenda njye muri kenya ni disitenge ndakabona ndavana ngende njye muri namibiya ndakabona aho kari byibuze n'indi byo rero tukabifite ukata umwanya mu ishuri cyangwa ifaranga rikaba ryarataye agaciro aka kageni nta wundi muntu uzaguta ibintu by'ikinya byo kudutera ikinya ngo ibintu bizaba biza bakavuga ngo u Rwanda rwateye imbere wabwira ngo u Rwanda rwateye imbere umuntu agafotora convention kandi adafite n'amafaranga yo kuguramo icyayi icyayi cyo muri convention ni 20 cyangwa 25 nawe ubwawe ntabyo ufite ni inzu ya leta wenda uvuga ngo uyikwinyereka kuko ari inzu ya leta ni inzu y'umuntu ibyo bintu mukanguke dufite ubutegetsi bw'igitugu nta mbwiye ngo ajya kubukuraho nta mbwiye ngo ajya kwiyamamaza cyangwa cya kwigaragambya nta mbwiye ngo afate imbunda hoya ariko icyambere ni amakuru ibyo bintu bitsindagire mu byumve ibyo uvuga urikinisha kuko nta hantu bizakora ngenzi ndagushimiye kuri nagize na gukora reka nzange sose navuze ibintu byinshi ariko impamvu murayumva ubwo nanjye nava n'abaye pasiyone cyane gusa byo abantu bamenye amakuru babyumve kandi numara kumenya amakuru umenye ngo ese ibintu ushaka gukemuka gute rwose ntabwo ngo wishyire muri risike ariko amakuru bajya bavuga umugani mu kinyarwanda ngo wiyemejwe n'ikaramu ntiramburura ariko bashaka kuvuga ko umuntu wize ni kimwe mu bintu udashobora kwibwa kwiga ukamenya ntabwo ushobora kubyibwa ntibishoboka mumenye rero mumenye amakuru muyibikeho igihe cyo kugira icyo akoreshwa kizagera ariko akore mukomere rero murakagira imana murakagira imana murakagira genzi urakoze dukorere izi mpinzi nziza reka mbashimire abantu mwese mwatanze ibitekerezo byari byiza ko dukomeza kuganira ariko twatangiye saa tatu za nijoro tugeze saa kumi n'imwe za mu gitondo donko murabyumva narindi ibyo bibyawe ryari ni too much namwe muri kubyumva ngaho nimukomeze murote nababwira iki muzarinda mupfa ntacyo mugezeho n'ubundi kuko inzozi z'abashonji barota ibyo bakozeho byose byabaye zahabu
yego nimwirukanke mu bugusa we inyasi uwavuga ngo wabanye ngo na Kagame ibyo uzakina nabyo uzinjira umutwe uzameneka muziyongoze none umwe ngo mvuga ku matora atazaho ariko so uvuga ture buryo amatora atazaho nawe uwo muntu uri kuvuga ahantu ari pe nge ndakwibwira nitwa Papi Moise ndi mu Rwanda ndo mu Nyarwanda ntaho muzanyura we manzi we ingenzi uribeshya cyane ntabanyarwanda uzagumura namu buze rwose bakore iki nege ariko hagataho Jonyo wantuburiye wantuburiye muri atuzafasha handa tubiganire Jonyo uze mu gikara aho tuzaganira ari ibintu byinshi nashaka ko tuvugana je nawe dufitanye rubanza abaduturiye wibasiye padi nubwo ntamwemera wamwibasiye ngende mwakoze cyane n'abagitekerezo nabagiye badusiga batangiranye mwese mwakoze cyane naho gutaha mugire umunsi mwiza n'ijoro ryiza n'igitondo atiri ijoro ryiza naki gitondo cyiza kandi n'usiba urusengero dore iyo mwarayiro ntimusenge oya urusengero usimana simana tumaze kuyikorera yukoreye igihugu gukoreye imana kamera kagira kuganda nubwo atubwiye ko tugomba gukora byinshi kuruta ibi ariko nabyo tuzi ariko rero nibyo ako kantu karandashe buvandi karandashe nibyo abo tutwara utuntu duto cyane karambye ati digital activism na kubeshya ko wagize ikikora ariko burya hari ibindi komera ni byinshi abantu bagomba gukora hirya y'ibi ngibi murakoze cyane Imana ibahe umugisha aho muri hose bye.